ndagutumiye mu gice gikurikira mu yacu nziza ya Alpha Narinda. Nibuka neza mu gice twashoje yewe Alpha Kezari zimumereye nabi ndetse n'umwana wo mu nzu nini ahakodesha muri geto yamuzaniye ibintu by'imisosi ariko yamureba akavuga ngo mbega umukobwa mwiza. Wibuke kandi ko muri umuntu wa Evelyn nawe atamumereye nabi ngo ntamumereye neza. Hanyuma Evelyn ntitwashoje nawe ari mu nzira aje. Nibyo ugiye gukurikira niba uri mushya hano inkuru zacu zibamo ibintu byinshi ikaze urakora kuri subscribe abo tumaranyije murabizi tugira n'ibihe byiza kweri. Uyu mushyashya uratangira n'igice cya mbere kiriho hano kuri channel Gendi Crema Onshuti y'akadasohoka nk'uko mwe dusabye rero ngo inkuru ndende nizo nziza ashobora no kugaruka ukongera ukayumva bashyiramo nyine pause aho wagejeje wibere mu kazi cyangwa uri mu bindi ugakomerezaho kuko icy'inkuru zusha film nuko inkuru zishobora kuzumva wibereye mu kandi kazi ibintu bikagenda neza kweri tukagira n'ibihe byiza. Urufiti yakadasoka rero ukomeza kugwe neza mu byirimo byose ikasi nibyo ku cyumweru ngiye ku ruganda ntago nje njya ku kasi eretse kabaye kenshi ne bakatubwira ngo munsi ariko nabwo ndabakwepa. Alpha aragira ati rero nararyamye telefone ya Bibi ni wankangoye. Evelyn arambwira ngo muyobore ngo nyobore motari nayo uyu motari moto ni yatinse ikibonga cyangiro cyinjiye mu nzu namuhobeye nimo kumuha n'ibintu by'ibizu bishyushye nyine mwishimiye cyane mufitiye ubwuzu yanuvuga mukumbe cyane nta nubwo namutindije ngo tujye mu bindi n'ibindi ibyakurikiyeho urabyumva yewe nawe byaramushimishije ndetse bigeza nambwira ngo turuhuke turuhutse ese Bibi wowe ntujye unanirwa iyo mfatishije uhagira ngo ariko sambana naragukore. Alpha aratubwira uzi kubikora nk'avangirwa ubwo narasetse ntambwira ngo reka ngengire agatege kenshi ndabwira se wowe harwo bikugwa nabi nari mbimubajije nigiza nkana araseka arambwira ngo keretse wa munsi ndamubwira ngo sheri ntago nzongera abo twatangira inyuke byo mbere se ntimubuka uwo munsi ndetse twabyemeranije umbwira ngo ngiye guhinduraho arambwira ngo ntuzahindure ngo ibyo nibyo nimire narasetse ubwo twabaye nk'abagiye gutangira amacu ubundi bushyarira igice cya kabiri usoje ngo sheri ngo ndashonje ugambaje ngo se sheri nta n'isafuriya n'ikiko ntacyo urazana muri iyi nzu ndabwira ngo Bibi igihe ntabyo mfite nibwo yambwiye rero ngo hari amahugurwa yajemo Musanze zamara icyumweru kandi kuba mu rugo rudateka ngo ntiyabishobora nibwo yahise ambwira ngo ahubwo ngiye gukaraba ngo hari ahantu ngiye kujya mbitumbwira ugiye reka nanjye noge noneho tujyane ngo yerekeze. Evelyn atambwira ngo hoya ngaruhuka ngendaje twajyanye dushe turakirigitana birangiye dusohoka muri dushe yarambaye amaze kwambara we yazanye ikintu cy'igikapu kinini umuryango wanjye rero nibwo wakomanzwe umuryango ukomanze ni wa mwana wo kwa nyir'inzu nini ahamwe nyine nandikiye amasezerano muri hasi yarambwiye ngo bite se arimo kunterekera amaso ndamubwira ngo ni fresh bite se wowe ambwira nanjye ntaribi ngo ibiryo ngo ipirawu yaraye gushimishije se ngo enjoyinze ndamubwira ngo naryoye kabisa ambwira ngo ngoke ngo ni byiza nubwo amenye ibyo ukunda ngo nanjye gufata ibyombo ambwira ngo naribi njya mu ruhande rw'igikoni ndabifata nibwo wa mukobwa yari yegereye hafi y'umuryango ngiye kumva numva umuntu aramushuje ngo bite byawe yaraturutse mu cyumba Evelyn wa mukobwa ahita avuga ngo ni byiza ariko ubona yubashye Evelyn kuko Evelyn aramuruta. Evelyn Thomas ngo bite se kuri hano undi ahita avuga ngo nanjye gufata amasantari yaraye hano kuko nyine mama yari yambwiye ngo nzanire umuvandimwe byo kurya avuga rufa nyine ngiyekwe. Evelyn nibwo yasetse ariko ubona sa nk'umiwe nibwo nanjye nahise nza nihuta kugira ngo atagire icyangirika kandi ubwo nindimo kwimura umuceri nkushyira mu kantu k'agakontena kari aho ko hari uwari wasigaye nyine n'amaguru y'inkoko yari imaze no kunyuguza ibyari ngombwa ariko nari numvise umukobwa ambwira ngo mushinga umusaza wawe mpita mbwira umukobwa uyu ni mushiki wanjye ntabwo ari mushiki wanjye umukobwa ahita avuga ngo yeye ngo ese rero namurebye nkagira ngo ni mushiki wawe ndamubwira ngo oya mpamvu kandi navuze ibyo nabonaga Evelyn yatangiye kubirakariramo nyine naramushimiye kuri se ibiryo bari bampaye wa mukobwa caragenda. Evelyn azi ukuntu nahise ambwira se ngibi nibyo batangiye kujya bagukorera se ngo ni ibingibi ra kugeza ku rwego rwo kuba gutekera bakakuzanira n'ibiryo mu nzu kiriya gikobwa se kiri kinyita mu mushiki wawe ese rufa ubwo niki kibyishe inyuma mpita mbwira Evelyn Bibi nyumva neza barabanza ni imyaka ntago rero abantu ahantu ni mukiye bwa mbere ntego itambwira ngo shushushunga umusubizo w'ibiryo byanyu ese reka nkubaze ukunda kurya agagura ibiryo bakuzaniye ibyo aribyo byose abantu mutaranamenyerana gusa ibyo biryo uzi babitekeje iki bavanzemo ibiki ngiye ibyo simbikunze Alpha hanyuma se ikiri gikobwa kirebesha n'agasuzuguro ubundi ni ukubera iki kibyishe inyuma Alpha agiyeho ibyo uriya mukobwa mpita mubwira ariko Evelyn uri murambe uri muratangira kumbwira iby'umukobwa nawe uri murakora ikosa pe sirika nkose umuntu ntazi n'izina rye igihe naba ndyamana nawe gute urumva byashoboka umuntu twabonanye ejo n'uyu munsi ubwo reka nkose naba ndyamana nawe gute shiri ibyo uvuze ingingo mbwiye ndayumvishe ntabwo nzongera kwakira ibyo kurya biturutse ahantu ari hose rwose ngambabarira shiri wanjye Evelyn tambwira ngaho mperekeza nibwo twafunze umuryango kandi mbere yari yanze kumuherekeza ngo ayijyana twaragiye tugeze ku isoko usanze tugura gazi twaguze gazi n'amashyiga yayo amasafuriya nk'angahe make n'amasahani n'ibiyiko twaguze n'amabasi yaguze utuboro twinshi tujya no mu biribwa tugura n'ibiribwa turapakira turasa nibwo rero yogeje y'amasahani mashyashya arayapanga mu kabati
ninabwo yatangiye guteka inyama n'ubugari rero ibigera bitetse birahumura ewe twicaye hasi rero tutangira kubirya ariko yari akibyimbisha amatama nyine Eveline turangije kurya ntibwira ko yamusahane twakwigira ku gitanda kirakashe byari ngombwa ko ntangira kumwinginga ntabwira shiri Eveline wuri byose kuri jye Alpha aratubwira ngaho mbwira ikintu nakuburanye ubwo se uriya muntu ugenzi niba yari azi no gukaraba ngaho irebe urebe n'uriya mukubwira mu rutumurusha ubwenge murusha byinshi ni ukuvuga ngura ngo ni mutoya ushatse kuvuga ko niba ari muto ngewe nshaje cyangwa bibi ariko reka ko ibintu nk'ibyo ubu se nawe nkwita bibi kandi ushaje ushaje hehe wowe reka reka reba itoto reba ukuntu utoshye igicyo ngomba gukora ubu ni ukugutera inda nkahita ngushyira mu magongo ushaka Alpha nibyo mwusubiza Eveline bibi ngenda gukunda cyane wowe n'umugore wanjye abandi se bashobora n'umuziki wanjye ntabwo banshoboye ibijyanye n'imashini no kuguruka ni iki niki urabishoboye cyane Eveline ayo magambo rero yatumye Eveline aca bugufi nibwo yatangiye kumbwira ngo ariko sinshaka gukomeza kumenyerana nabo nagomba kumbwira ko mwijije ko rwose ntagira impungenge uwo munsi yewe imashini yaratse kweri kweri twiriwe tumeze neza ndetse twaryamye nk'umugore n'umugabo mu gitondo arabyutse yajya kuri gaze yashyushya amazi yanshyira muri dushe amazi ashyushye turugana ndetse arambwira ngo naje ngo amuhuze uhugurwa najemo ngo arimo amafaranga ifaranga azajya baduhemba buri munsi amafaranga menshi ndetse arambwira ngo ayo mafaranga uzi ikintu nzakoramo akaguramo intebe zo mu nzu na televiziyo nini no kugira ngo ntukajye utinda hanze ntukagire n'irungu Mayraf ubwo urakoze cyane ngo niyo mpamvu ngo ukunda Eveline Alpha aratubwira twari tuguye twese rero turazamukana dufata utumoto njyewe njya ku ruganda we ajya ngo muri ayo mahugurwa ayiwe nkigera kuri portayi nakubita nyina Naomi Nana murumuna we Nana yansubiye mu hejuru ese reka nkubaze Alpha ibintu uri kunkorera buriya ni ibiki ndamaze ibijyanye n'ikese ibyo uri kunkora nabyo se ese reka nkubaze ubu byashoboka bite kuba utaragera iwanjye aho ni mu kiye nanjye nkaba ntazi iwawe ntahazi ikirenze kuri ibyo umunsi wose ukankoreraho telefone ese ubwo ni ukubera iki se kosa nagukoreye niriye ku buryo mpemukira byizaho Naomi rero murumuna wa Eveline yabivugaga arimo no kurira mbwira ko Nana reka nkubwire ibyo tuze kuganira nyuma oya nabyunganira nabyo nyuma bariya ba supervisor sinjye mbashyira ku murongo sinjye muyobozi wabo ikibazo ufite ni ikihe tujye muri ofisi yanjye tujye ugomba kujya kubiganira tukabishyira ku murongo tukabirangiza njye nabwiye murumuna wa Eveline ndamubwira ko n'akazi k'abandi k'abashoramari ariko wenda kubwiye ngo tugende ubwo si ijyana ku ruganda urabindusha nagiye kubona mbona abantu bameze nk'abarimo kutwitegereza nk'aho hari ikibazo cyangwa hari icyo bazi nigiye kuri portaye nsinya mu ikaye y'abakozi baciriritse dusinyamo ndangije njya muri ofisi Nana arambwira ngo esirika nkose ni iki kibazo kwanza abanza usobanurire njye namubwiye Nana njye sinzi aho nahera mbikubwira Nana nkubwire Naomi uri murumuna wa Eveline njyewe ndabona atari ibintu bikwiye ngiye kubona ndyamana na murumuna wa Eveline ubwo se Eveline yazabyakira ati yabifata ati ye ikibazo ni mukuru wanjye se Eveline ese ubundi kuki umutinya umutinyamo ibiki hagati yawe nawe mu niki kibyishe inyuma na ureye kare mukuru wanjye ni mukuru wawe ariko nanjye ni mushiki wanjye ubwo rero twese tumuhuriyeho sirika ngo bazagiye ko mufata nka mushiki wanjye ubu ngubu yabifata ate ubufasha yampaye no kunshakira akazi ibi nibyo muhemba kumwitura kuryamana na murumuna we Nana yarasetse arambwira ngo none sirika nkubaze ugushatse kuvuga icyo ubundi ushatse kuvuga ko se utakinyinkeniye ntacyo mvuze utanshaka cyangwa ubwo narebye mbona uyu Nana murumuna wa Eveline ntago aranyumva ndavuga reka mubwize ukuri kiba kibi umva Nana ngiye ibyanjye nawe reka tubire agarikire hano ngiye ikindi ugomba kumenya kuva nkiri mu bukene nta n'akazi nari mfite umushiri wanjye ubwo rero kuba nabonye akazi ntago aribwo byo byatuma mpita mureka hanyuma ngo nze kubana nawe ngo dutemberana ngo n'ibiki n'ibiki Alpha aratubwira Nana yahise ahinduka amaso arambwira ngo uvuze ngo iki ngo ugize ngo iki ese reka nkubaze Alpha wowe wagiye kunyibwira ko nta sheri ugira ni uko cyagiye ntashaka kubivuga no gutanga ibisobanuro byinshi Nana icyo ugomba kumenya ngiye ngira sheri kandi namukunda kandi siniteguye kumureka ngiye ibyo ngiye nawe tumva twabihagarikira hano ayiwe ugira ngo byari byoroshye kandi ibyo ntabi kugeza ubwo nanjye numvise ngize ubwo uzwi niyambwiye Alpha Rufuro kunkora ibintu nk'ibi urumpindi igikoresho mu minsi mike urangije umfashe nk'agateke we uhita ujugunya uyu munsi ntunshaka sibyo sibiko bimeze Alpha ese urumva njye nabikora iki ubundi kuba ntiyinda ko ngo twitiye ye Alpha agira ati aho nahise nikanga ndahaguruka uvuze ngo ukinana ngenda twite nta muntu n'umwe ndabibwira iminsi njye narayibuze hashize ukwezi ibyo ntabwo bishoboka ngo ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka gute bikurikirana gese mu kibuga ntabwo duwambaye umvuga hataho gusitara cyangwa nibishoboka gute se ese reka nkubaze Nana ngiye nihe cyambwira nkabyizera ko iyo nda ari iyanjye Alpha aratubwira ubundi se ntabwo wari ufite abandi bashere sinasanzwe uri kubivuga ngo abandi bashere ugiye kubereka nibivuga gutyo ahita anyegera ikintu murumuna wa Eveline yakoze yankubise urushyi Alpha aratubwira ese urashaka kunuka cyangwa ubundi ikibazo ufite ni ikihe ngo upima ngaho buretse yavuze atyo ahita afungura isakoshi arakanurwa agakopo yakuyemo ajya hanze njyaho ibibazo byari byambanye byinshi Alpha aratubwira natangiye gutera imari ndibaza icyo nzakora iki nzabwira iki Eveline nkubwije ukuri ibyo byari byanyobeye nibwo murumuna we rero Nana yagarukanye ku gakopo nyine arongera afungura isakoshi akuramo agapimo
aragafungura gakuramo gakafa hari igipimo nyine cyo gupima umuntu atwite iyo test yayijombyemo imbere y'amaso yanjye amasegonda make imirongo yari yabaye ibiri naribwe imana nayanjye ndapfuye noneho we nzabwira Kevin Alpha aratubwira aho ngaho rero nibwo na Yesu avuga hari ikindi ushaka kwizera Yesu nagaho cya gikopo reka mubwize ukuri n'ushaka kubyumva cyangwa bireke ibi ngibi mukuru wanjye Virine agomba kubimenya ugomba kubimbwira wowe yinda uri murayanga hitumvire no mubiro akimbwira gutyo mutambwira ariko nana banzu nyumva ariko nyumva ubundi kuki ufashe nabi ikiganiro turi kugirana banzu nyumva ntagaruka ibintu bihagaze nge nigeze nk'amagana kandi atari yanjye gose ugende umuntu ukwanga inda Alpha mvira mubiro ariko nana agabanya umujinye tuganire ni nuwe ibyigereza umutima cyane Alpha nge nacyo kukubwira mfite nsokira mubiro ubwo rero muramwira ngo hindura ibitekerezo uyu ariko nagomba kureba urukundo rwawe rwarukira nukuri baby cyagiye giye se warugwamagara mucuti wawe yanambwira ngo bashiri bando giye kubareka agombaga kumenya niba ari gikunda abumvisha ibice byabanje atwaraho umvisha utarabyumva watinyira n'iki cy'ambere ukaryoherwa kwere nana banzu nyumvi ndagukunda ibyurabizi nana ngenda gukeneye habo uyu munsi ndagukeneye n'ejo n'ejo bundi hazaza n'ejo bundi buriye reka ubwo nkubwira ikintu tuva jobu utwaci wawe ntari bito biri seriye yego urandaza baby giye hano nuye nuye mbana n'umujama wanje umuhungu tubana rero ntawe hari kane narufunguzo sinzi n'igihe ari bugarukire giye turagenda tujye wawe tugira ibihe byiza mama w'abana banjye hanyuma kuza kurara nzaza undi munsi ndabana na hamenye erega nshutuneze amatwi yarufa aratubwira ati giye nagomba guhita mucurika nkamucurukura nkamucaranga nya kugira ngo nyine ibitekerezo mbihindure kugira ngo vitesi nyihindure mu kirere ubwo se yibeshye akabibwira Evelini urumva hakurikira hiki arufara tubwira yoro sino nibyitegwe uwo mukobwa rese mbwira nana nyine ngo naribye namuhere ikibizo mu ofisiye cyo kwitama ntambwira ngo urakoze cyane ko unyumvishije nibwo nana yambwiye ngo naribishire wanjye none so mbura nkajya jobu naribi turasubira ari kirije ari kugenda nsutse mu rero byanana navangiwe ebasaga se ibindi bikora hiki umuntu uko namufatanije na muri umuntu we mwangira inama arufara abagishije inama muri comment kandi muri umuntu we tayara aratwite kandi muri umuntu we arashaka ibintu byose gushyira ku karubanda ntashaka ibintu bishayishe none ngo bibikiri ibanga yakora iki na Evelyn mu mugira inama arufa kwa Evelyn na muri umuntu we ntakufashe kuri lisani yanjye ndavuga ngo iri lisani wayicaho nkayijugunya lisani yanjye ifungura ifungura ntige kuneza ibibazo buri byitangiye kunyinjizamo arufa aratubwira icyo nakoze n'iki nagiye aho twambarira nambara isorobeti ariko nari nacanganyikiwe navangiwe ndetse aho ku ruganda namaze kuhagira inshuti kuhabona inshuti yitwa Runi Runi yasambasa umwana se bimeze bite mani hari bitagenda nambwira kankubwire ko zikosa rya danje mistake mu bebe tare ratwite kandi wa mutica nakubwiraga ari home ubwo se bimeze bite byo ngibyo byari ngombwa ko ntangira gusobanurira Runi rero Runi mubwira ibintu byose ukuntu ibintu bimeze abasura bezi yubwa gishije inama ita kugira inama nagare nk'abasaza kugira ngo uzaze ejo nza kugira inama umva ukuntu ugomba kubigenza mubwire ikurimo gusura mukobwa yabyemera ko yahoraga mbwira ngo arashaka kumbyarira ubwo urumva ari bwemere kwikuramo nese reka nkubwire ifoto yawe kigiye gushya ubwundi gutica azabyumva ati Evelina azabyumva ati kagufasha cyane ari wagushakiye akazi ko wabimbwiye kari wo kurera urumva ugomba kumubuza kumubura ukamwibuza hejuru iyo risani yawe wegende wegerera mukobwa ngo arekuremo nabyanga tuzamenya icyo gukora nabwira ni ngopo anaribi akazi kacu tukavamo umugoro kandi Everine yari yambwiye ko agaruka saa 12 akazi agateka nibwo namusubije kuri telefone Everine mbwira ngo kazi turatindaho gake arambwira ngo naribi ni kuko aba na movetime mu nganda nyine ariko gihe aho ngaho nari nifite timing yo kunyura kwa muri umuntu wawe kugira ngo ibintu bidakomeza kuzamuka nyine bikaba ibibazo ubwo rero uri umuntu ahantu atuyeho hari akagendo bisaba gufata moto nyine twarashiranye kuri utwo tumoto nyina kuri waho ntuye wagize yatangiye kumwaganira ngo arankumbuye nagomba kumuca n'umuriro nagomba kumwemesa noneho inama runi yangiriye twiru turimo kuruka ku gitanda nibwo nagomba gushyiramo ka kantu nyine kabi runi yangiriyemo inama abasore ngo ahita kugira inama umusaza akabanza akabitekerezaho nyine nubwo rero shira inyumfu natekereje ku bintu wambwiye ibyo kutwita ariko rero nanjye natekereje ubu si ibintu turabikora nta muco icyambere ngomba kubanza guca iwanyu nkabiyereka ibintu tukabikora mu muco no mu cyubahiro tukabona kubyara none se reka nkubaze ko ntarahagarara ubona aribwo nkimukira kuri uru ruganda nta n'amezi ndahamara ngahe bo ntarahagarara adede ntarayikora mbese reka nkubaze Alpha ikibazo ufite ni ikihe ikibazo kiri hagati y'ibyo byose ni ikihe kuwo nkujyana mu rugo nzaguha amafaranga wujyeyo ariko se reka nkubaze njye urabona ndi nk'umuntu wo gutamika se ndi boyfriend udashinga nta nabyo nibo baza bazanira buri kimwe cyose njye ndi umugabo ndashaka gushaka ntabwo nshaka ko bazanshaka ndi uburyo ngukunda ngomba gushaka amafaranga mvunye nkayazana iwanyu nkagukura iwanyu nzi ko nibishya kuyo atari ibintu byikose none se ubwo urashaka kwishaka cyangwa urashaka ko bagushaka njye ndashaka kugushaka ndumva bita ahita mbaza none se reka nkubaze Alpha wowe urabivugaho iki mbivuga iki se sinabikubwiye ikintu cya mbere tugomba kubanza kuryoherwa na life njye nawe
ubuzima bukaturyohera. Abizi indi zatubangamira, uruhinja rutubangamira. Tugomba kuzenguruka isi tukarya ku buzima, hanyuma tukabona kubyara. Ukajya ahantu heza, ibi n'ibindi nk'ibyo. Ntabwo ari ubu rero. Ubu twaba duhubutse. Mubona se no muri farumasi usabamo ibinini nyine byo kudasama. Ubwo rero nanjye inzozi zanjye nzaba nzigeraho, ndimo nzinjiramo zo kubona amafaranga. Ujye namubwiraga ibyo naramukorakoraga. Ndamuterura. Ubwa ibyo nawe mubwiye mukikiye n'imashini itangiye kwaka. Ubwo yatangiye kumvira kurambwira ngo ibintu ngo ni byiza. Ubwo ndatandukanye. Ndamubwira ngo nshire nanjye nari ngukumbuye. Ubwo natinyaga ko azakora n'ibidakorwa nyine, ariko ngenda tuyikuremo. Inama wa musore yari yangiriye. Mubwira ngo se inyundo icura ntituyifite. Igihe nikigera tuzashaka ubundi buryo twongere tuvuge ngo igihe noneho ni iki. Ibyo nawe mubwiye mucanganyikisha ku buryo yari yavangiwe. Guhakana no kwikiriza atabasha kubitandukanya. Iyi kanzu anyemereye rero muri umuntu wa Evelyne. Nagombaga kumukorogera isuka ku buryo avuga ngo po. Birangiye nibwo nagomba kujya dushe nkuga ndambara. We namusize ku gitanda. Nahise muri iki bizu ndamusezera. Nibwo rero muri umuntu wa Evelyne yahise ngirangara nkunda cyane nana. Nahise nshaho ndigendera. Nahise mpamagara Runi, ubwo byari bigeze mu masaa mbiri. Runi ahita ambwira ngo ngwino ndebe tuganireho. Ngwino aramuka yizigije. Ngo tuzahita twitanguranwa tubibwire mukuru hitica. Umbwire ko murumuna we yagucunze wasinze akagufata ku ngufu. None arimo arakubwira ko atwite. Numara kubibwira gutyo tica wawe. Niyo haza nde ntago azavuguruza ibyo wavuze. Nahise mbwira Runi ngo Runi urarenze ariko niko ntago turi bubonane. Ari mu rugo kandi natinze. Nibyo naragingira mu rugo. Nsanga karitsiye yahumuye. Shiri wawe yari mu gikoni yafatiyeho nyine Evelyne. Namuhobeye nturutse inyuma. Ndamubwira ngo Evelyne shiri wanjye. Kuko numa ashaka kugira umugore nkagushaka. Evelyne ahita aseka aramwe ngo ngaho se nshaka. None se ndagushaka gute utararangirazanya na wa muntu wawe. Ndavuga ati cedido ni nye. Erega rufangiye mbirimo bona ibyo mba nirukamo. Ndimo ndiruka ku bya divorce. Ambwiye gutyo arafara tugira ati igihe byaranshimishije cyane. Nubwo ibyo wa wundi wo muri banke w'umukire nigeze mbibwira Evelyne. Kandi ibyo biri mu byanjyaga mu mutwe cyane. Ariko byarananiraga kubimubwira kuko nari mbizi ko nindamuka mbimubwiyeho ari buteyirakaza bikaba ikibazo hagati yanjye nawe. Urukundo rwacu rukazamo agatotsi nkaba nabura byinshi nkahomba byinshi. Nagomba kugendera ku mame nka Macavel de Prince. Ibi by'inyungu z'uruhande rwanjye. Ariko muri icyo gihe cyose rero Evelyne yari iwanjye muri umuntu we nana nagombaga kumukwepa cyane. Nkamwihunza. Tavaka kanamenya naho ntuye ariko icyo nakoraga ngenda nongera nkamugeza nka message ngo gahundigeze. Uzwi nasubije ngo ngiye nta mafaranga mfite ngo kandi harasabwa 100,000. Nateye imibare vuba vuba. Nagiye kubwira Runi, ndambwira Runi wangura 100,000. Runi arambwira ngo ntayafite. Ntegereze umushahara nusoka. Umushahara wanjye isuka ari iry'ibiri. Ndetse ku ruhande twakozeho ama overtime cyangwa utundi tuntu nyine twarengeje nk'uruganda. Ibintu byo byampushitangaga nkaba nabona nk'amatike y'utumoto n'ibiki. Ni ukugura nk'agasupuresi gashya. Niyo arambwiye ngo ariko hano ku ruganda usabye senkani bayakuguriza, nanjye nasaba senkani nkayaguha. Wo kagenda ukayamuha ibintu kibazo cyo kikava mu nsira. Babigenje gutyo tuguza uruganda barahedu ndayamuha. Ubu munsi nubwo yaje mu kazi yagiye nyine ngo kubikurikirana. Ajya kuyikuramo mana yanjye. Imana igiye ubwenge yakirika kuko ntubuzi uwo mwana icyo ari kuzaba vuva mu disi. Yabibabashe. Amwe ngo umusanga hano yagiye ngo kuyikuzamo. Nago nashatse kubikora. Namwereje tagisinga igihe ndi muzane. Yarambwiye ngo ndari we ngo mube hafi. Ndamubwira ngo oya. Mu rugo hari ikibazo cyavutse ngomba kujya mu ntara kureba mere. Nkavi umusanzu nyine nkaza mu Bugesera. Arambwira ngo ngaho ntaribi. Cya cyumweru mukuru Evelyne yambwiye ngo cy'amahugurwa cyararangiye. Yewe uko yabimbwiye w'ijambo rye ntirihinduka. Yanguriye intebe ya yiri nyine. Yakicaramo abantu nka batanu nziza. Imisego yahinduranya amabara. Amabara atandukanye. N'akameza na flat screen. Hagati yangira yabaye gato. Ubwo agatapi nari kuyishakira. Kwa mbere mu gitondo yaciye haragenda. Nibisanzwe nanjye nabyukiye ku kazi. Nana murumuna we yaranyitambitse. Yashakaga ngo tujye kurarana iwe. Ikindi mbwira ngo cyangwa uranyereka iwawe. Igisi ibyo narabishakaga. Kamenya iwanjye. Umuntu umwe yakamenya iwawe. Nabonye uko mucika ibyinda ntibigihari. Naravuze ngo oya. Wapi? Ndibuka nawe nimereye mu gikari ndimo kumesa. Ugiye ndi kuvuguta nge kubona umuntu mukobwa arinjiye igikari cyanjye. Arambwira ngo ninje kugufasha kumesa. N'ukuntu nanga kumesa. Avuze atyo ndavuga ngo urakoze ariko imyenda nubwo yari myinshi nayisoza ariko. None se umugore yako yagiye ntukeneye amasuku mu nzu. Nagufasha n'amasuku. Narasubiza wa mukobwa rero tayari yari yageze mu nzu. Ibyo bintu byose nibyari byorganije harimo n'utuvumbi n'ibiki. Imyenda nyinaga mu ntebe ibiki nk'ibyo. Hanyuma no mu gikoni cyo mu nzu nyine mu rugo rw'umuntu w'umutipe atekeye mu gikoni ntibiba byoroshye. Ndetse iyo ufite iyo mpano yo guteka nyine. Ajyamo atangira koza ibyombo, gukora amasuku, atorosha, kubita tapi. Nanjye nari ndimo gusoza kumesa. Ngiye kumva numva iwe ngo mama. Ninjiye niruka aho nari ndimo kumesera ninjira mu nzu. Umukobwa arimo arigira nk'urimo gucumbagira ababashye. Ndamubaza bigenze bite? Ndanyereye. Ndanyereye ku bitasi shama karara nyereye.
amaguru maranje ndamubwira nti pole ntereka nkugorore gake gake turebe yarimo kwitetesha nibyo yari yababaye kandi n'inzobe cyane nyine amanura akaguruka nk'agatereka hasi n'usuba uwakandagira akagerageza guhagarara ayiwe yavugiye hejuru ijwi yavuzemo nabonye inka rya jwi kuri nzoka mu mwobo nagomba kumwicaza ku gitanda ndamubwira rero nyumva ngiye gushakira pomade kuri farumasi hano nyuma arambwira ngo ariko ngo yanga rufango ubusuransiga ngiye nyine ukomeza nkandi gake gake ngo pomade yihorere byose nkuzamura hano kuri uru ruhande agutse naramwikirije mukobwa nkamugorora nkamukanda akagura kakazengurutsa mbega rewe ngo kugatsinsina akagira taka ngaho ariko ijwi bivuga kama nyine ngo yari yambaye igisuka cyari gitenge cyo nyine akanaga hakurya amaguru nyine bibero nkabibona uzi ko nibyo nkabona imbere nta kintu kirimo ingufuri nduvutse kunya ngo zamura n'umuntu ntege ngo zamura nawe hejuru yaho ni inzobe kubi yewe narumiwe ari meze nkaho ndi kumukora massage ariko jyewe iyi mashini ayiwe numvaga ngiye guca risane akizengurutsa yitetesha aho twibyo kuri ku gitanda ngiye kwihangana byarananiye reka da natangiye kumusoma mukuramo icyo gitenge nagomba kumuha icyo ashaka naye nakibonye mbega inkubaga nyimukobwa arufa aratubwira nibyo aracyari muto ariko ibintu yankusi ca navuga ko yandushije umukino niyo majisi uri umukino uri muri edini arambwira nakomeje kumurya imino arufa aragira ati nange sinjye nanirwa umukobwa byaramushimishije kubi aho noneho namubajije izina rye arambwira ngo fifi ambwira fifi uzajya umpa buri munsi dupfa kuba duturanye mbega ibintu biryoshye ahita ambaza ngo cya kimama cyawe se avuga Everine nikanze mubwira ngo yarekane gurekana nawe erega fifi wowe niwe tujyanye simurusha nk'itatu se ubungubu ubwo kopera yacu ni sawa cyane kandi ibyo nabivugaga muca n'umuriro yaranshoboye amena nk'utwaye moto abenshi ngo bijye bibananije bitewe n'ubunini bwanjye nikanze rwose imodoka igeze hirya ntabitekerezaga ko tugezehe umusore n'umuritsi wagira ngo byari fayiti wagira ngo byari nk'amarushanwa nahuye na benshi imashini kaka ariko yo fifi aha agahugu umuca kandi umuco fifi yari yaranshoboye neza arufa aratubwira natangiye kumusezeranya n'ibyo nafite muha n'uburenganzira bwose nabwira ngo genda gukunda cyane muri make wagira ngo yari yandose ariko n'ubukoganyi bwe ntibusanzwe mbega nibwo yari yandogesheje turi ku gitanda rero urimo gukina ibyo bya kuci kuci wagutaye n'igitanda kivuga ngo kuci kuci nibwo umuryango wafungutse za ndirimbo z'abahini ngo kuci kuci utaye umuryango urafungutse twarikanze yari nde kwa yari nana murumuna wa Everine njye nari nzi ko atanahasi sibwo na nahise avuga ye arufa ubwo uri mu biki arufa wari wakunca inyuma n'iki gikobwa cye kiriya gitoya kikiri kubyiga arufa ntibyashoboka arufa nzakugirira nabi kandi arufa nzakwemeza aho uri nahise nikanga mpita niyambura nyine fifi fifi umwana wo mu gipangu cyiwe sibwo fifi yangundiriye ayo waroroshye se we ngo ugiye ntabwo ndagerayo ngo komeza utware nka ya ndirimbo ngo igare ngo ngurire igare ngo namanuke uratwara fifa ariko rero n'abatanguye igitomo uzi ukuntu fifa yahise amwira ngo nuramuko uretse aho gutwara ukava ku igare ntuzahagaruke ngende cyagukeneye mana yanjye abakobwa baragwira wundi duhagaze hejuru nawe niba yiyaminiya nk'umukobwa ngo mwiza ariko uvuga ngo iki kiriya gito nanyegere none ntarebe icyo mukorera uzi ko yahise yongera vitesi niba ari igare ratwaye akomeza kunyonga atangira no kunsomagura ngiye nakomeje kuryoherwa n'ibyo ari kunkorera hasi ngo nka vandarateri y'umushinwa azenguruka kubi hanyuma na murumuna wa Everine duhagaze hejuru nana yatangiye kurira murumuna wa Everine hanyuma ka fifi ahita amubwira ngo kisi ibyo ntibikureba ngo ariko mujye mumenya ubwenge uraturira hano twapfushije ratasheri arufa nyihera umunezero umukobwa yakomeje kwitwarira iryo gare nk'ibya ndirimbo ndetse nana murumuna wa Everine yari yicaye hasi arimo kurira nibwo fifi yatangiriye kubwira murumuna wa Everine gusa ndabona umukobwa yihambira nkawe ubwo se wari uduhagaze hejuru uri mu biki ayewe nana se waroroshye murumuna wa Everine yahise ahaguruka bitunguranye yahise akuruba na fifi atangira kumukubita inshyi n'ibipfunsi hanyuma se uyu fifi ntiyari buri ariko zose yari zipanguraga akamukinga sibwo yamwigaranzuye amuryamisha hasi rero amwicaraho fifi yatangiye gukubitana na sha nana bamurushije kimwe nagomba kujyamo hagati nk'abakizashwi da bataneza ibibazo muri gito yanjye Everine yishyura icyo natekereje ndavuga ngo nta kabuza ko kigiye gukurikiraho uyu nana murumuna wa Everine arahita abibwira mukuru we ese nitambika mfata fifi rekera kurwana urimo uramuvugira se ndamubwira fifi banze unyumve fifi bugiye mbanze mvugane n'uyu nguyu ariko se reka nkubase arufa jyewe ukeka ko iri rifu nikoreye ndinjije se jyewe sheri wawe uzi ni cya kimama mwewe kibonga ufite ibitayi binini aba bandi jye ubandekere nzabagushyirira ku murongo nzabagorora nzabamera nk'ikigo ngororamuco jya ubabwira baze bubashye fifa amaze kuvuga ibyo kinye igitenge cye yambara nako hejuru ka burawuzi arasohoka nana nawe umujinya yari afite ikindi fifi yasohotse ari kwiciraguraho avuga ibigambo ahangaha amenya navanze amafayiri n'amafoto sindabona umukobwa utenga gutya uwo muri karitsiye wagira ngo yarirese nagomba kubanza guceceka arufa aratubwira ati nabuze icyo mbwira fifi rero nana yubitse umutwe arimo kurira nana ahita amwira urimo urandeba
nibyo ntacyo warenzaho nacyo kuvuga wabona izi nizo mvuzo zari zatumye ngo akomenya gito yawe ari karufi ibintu iri kunkorera naba bakobwa wiri gusimburanya muri igito nashaka mwira ngo nkuri minda sinabikoze nashaka ko ngo twitira ndabimenye arufa asanga gukora ibintu nk'ibi ntabyibonera ariko kunyu bahabyakunaniye urakomeza ndabizwe nagukunze ndabuye nk'umuntu utisobanukiwe imbere yawe ariko si ubuje ni ngombwa ko nkorera ibintu nk'ibi ndabwira Naomi, Nana, banzu nyumfi. Ngiye ngusabye akanya nyumfa. Ngiye nakubwiye kongera umushiri wa kera. N'uyu nguyu rero. Niyo mpamvu ubonye akurusha umujinya. Ubonye atakurusha umujinya. None se ntamfite uburenganzira. Naho mfite uburenganzira. Si watangije uyu mukino se warebaga. Umbabare se nari narabikubwiye. Ariko ugiye kugushaka nka kugira umugore byose biracyari ku munongo uko twabivuganye. Erega impamvu nabeshyaga ibi byose Nana, nagira ngo atabwira mukuru Evelyn. Oya, namaze kuba igicucu, namaze kuba ikigoryi. Imbere yawe nabaye zizenge. Arufa, nemeye gutsindwa ndarekuye. Komeza ubuzima bwawe, komeza. Arufa, nongera kubona nje kugutesha umutwe ngo mu bintu byawe, nje mu byawe. Uzanye iki gicucu. Ngiye sinzi guhangana no kurwana, ariko icyo ugomba kumenya. Arufa, umbabarije umutima cyane. Ariko Arufa, reka nkubwire, ibi ngibi uzabyicuza kandi uzabyishyura. Keretse niba atari na njyewe. Baranzi. Baranzi sinjye nibagirwa. Aho nise umwegera ndamufata. N'umuri wankiraya iki gihungu we. Nta n'ikimwaro ugira. Imyanda uvuye gukoramo se uje kunkoraho nkoraho nkande ntabwo nari mbizi kuri iki bwa bigeze Arufa Arufa naragukunze mu mutima wanjye wose ariko urantengushye sinezi kuri umuhungu w'imbwa inda yabigezeho amushenzi w'umukene ibyo ututse yaratangiye kuzamura ngo amushenzi w'umukene n'ibindi nk'ibyo byandiye hano niwe waratangiye igice cya mbere uribuka impamvu iryo jambo rindya nambaraga kabutura katubutse ku kibuno amabona agenda yose incanya amatara ngira ngo iryo jambo zimpamvu rimbabaje niba warumvise igice cya mbere Nabwiye Nana, utangirire kurenga imipaka y'imirongo itukura. Kunyubaha birakunaniye noneho, sibyo? Imipaka ariko imipaka nyabiki wakibwa wa mushenzi we. Wa mugome we, wakiraye we. Ugusaba kuga ko nanda y'abahungu zibaho, uwe suri iki buriye. Umwanda gusa ibintu burimo, singa ushaka niyo byaba ari kubona noneho. Guhera n'uyu munsi nunambona. Ujye umbona nkaho ubonye ku murembo ya Pirisu, ndakwanga. Ndakwanga cyane Arufa. Murimo na Evelyn rero ngo nakubwiye Arufa, Arufa aratubwira. Mana yanjye none sirika nkose niba ndi imbwa nkabandanga bandi umukene nko kubivuze iwanjye urahamariki urahamarikira niki wahibagiriwe so ahubgana na sirika nkubazena na ubundi niba wibuka neza niba ndi ndaya rumuhese nko kubivuga gyo nigeze ngutereta ibuka neza nigeze ngutereta so wabishatse si umpamvu se natinyaga ngira ngo nzitubane agasuzuguro kase burandakayobe ni kubizi urakoze kubona ninyeri cyakirikare sinshaka no kongera no kukubona tunamvira no munzu Numbu ni wawo zangaye. Maze kuvuga gutyo rero, Nana ntiberazi kwenda ndi bumwinginge yaranyitegereje mu maso. Ntiziraga ko ibyo mvuze ari byo mvuze. Nana yihanaguye mu maso atangira kugenda. Ameze nk'umuntu uyebye. Aramukurikiye kugeza kuri salon agisohoka mpita nkumbita uruki. Nibwo nise nigira ku dirishya ryo muri salon ndamurunguruka. Yararimo kurira cyane. Arufaragira ati nkugwije ukuri mu mutima wanjye namugiriye mu wepe. Numvise nkize ikigongo ni mubi. Ariko nibuka bugamboke. Ambwira ngo ndi umukene mubi ngo ubundi yamaze iki iyo niryo jambo ryanjyaga cyane none se kuba umukene ntibishobora kuza cyangwa bikagenda yarabaye umuntu waka gatatu kunyita umukene icyo nakoze nagiye mu cyumba cyanjye nirambika ku gitanda nibwo nagomba guhamagara runi rero umujyama wanjye arambwira ngo igiye yangiye ngo ndashe runi se yaratinze amakuru ashyushye yaraje arambwira ngo bimeze bite mana ngo mpa mapu rero ngo mbwira ibijya mbere byari ngombwa ko mbwira runi ibijya mbere byose araseka ariko runi akamenya ubwenge bwinshi ahita ambwira rero umve inama ngiye kukugira uhita umutayiminga umutangi ubwire mukuru we Evelyn tica umubwire ngo ibyo ahubwo we murumuna we niwe wabigukose impamvu nta yindi namukubwiye ibyo byose murumuna mugwe naramukamubwiye Evelyn aritabona ko nta gishyashye kandi icyo ugomba kumenya buriya Nana yapanitse aritahamagara Evelyn Evelyn se naze kumwubaha ndavuga ngo puha none se reka nkubase cya kibibi cyo kimeze gite se icyo ngo ni fifi ayiwe ni icyana gishyushye gifite ubushyuhe ni icyana kiza ibintu niba kibira muri televiziyo niba cyarabivukanye Je simbizeho cyabikuye. Icyo cyane ko nshaka kukibonera muri ako kanyansi. Umuryango wanjye niho isukoma nga mpita mvuga nk'injira. Niyinjiye FFC tukiri kumuvuga ntazapfavu. Yari yambaye ikintu cy'igikanzu kigufi cy'umukara kiri utuntu tw'udusaro dushashagirana duhinduranya amabara. Mu ntoki nerazanye igikapu kirimo ibintu. FIFA ahita nyitegereza aramwenyura. Mbaza n'ibiryo. Bon appétit. Je se ubwo nakubwira ikintu beshye se nshuti neza amatwi. Arafaragira ati naramwenyuye. Ndahaguruka nakira bya biryo. Cya gikapu giteretse ku meza ajya mu kwizine nyina yo ngaho hafi. Sibwo rero niyo se avuga ngo mbega icyana giteye buhe ngo mbega icyana kiyobewe ngo mbice ngicyana gifite inyuma ngo kirashyushye wamaganye ngo nubushyuhe gusa gusa ngo wakimwe aravuga ngo ariko rufa ubundi ufite iki kuko ibi byana biba bikwiyenzaho bikwiye bibonzaho abigize se nkuko bakunda igikara cyanjye hari ikindi ese iki cyana kari cyiza
Tete uzabyifutwaramo ute uzaba kweperahe. Ngiye ndabona nahita makangaka iki ngiki. Icyana kiranshobora cyane ku kibuga cy'umubaje. Uyu munsi nubwo bwarugambere. Ko kushura bwe imbere nibwo numvishe ibintu byanshimishije. Mugire no teraga story na runi. Nibwo Fifi yaragarutse nyine. Rimwe ko tumujije tukavuga ikindi kigano tukavuga nk'iby'umupira cyangwa iki. Yarapfunduye eh ubugari buviringishije n'izo meze nk'ingofero zimwe. Aha basaza nyine bagiye mu misahango y'ubukwe kuko bwagaragara kuri yo. Kuri yosani isamaki yumukije neza n'agasosi kameze neza gafatanye imboga rwatsi ku ruhande n'ibitunguru bikatakase hari na ji n'akandi gasani kari mu rusenda n'indi sani irindi igifi kinini gikaranze fifite mbwira ngo iyi fi nashaka muyirya ku buryo mwumva muyi hasi runi yahise karavuga ngo arufa wawe uyu ntawe uzamucikira baragufatishije mu gihe avuze ibyo twarasetse fifi ntarasekanye nyine afigeze ikimwaro ko bamusererishe ko yamfatishije arufa aratubwira bitumbwira baby uyu rero ni umuji wanjye ni umukubi wanjye wa cyane jiba mwitaru ni nyine runi uyu ni wa mwana rero umwana mwiza nyine ujye wumva mvuze uyu yitwa fifi yitwa fifi fayima ah runi yitabwira ngo nishimiye ko kubona amubwira nyine ngo nangishimiye nibwo fifi yahise amfata akaboko ndahaguruka arangije arongereza nyicasa fifi akaraba intoki arangije arankarabya anyuze intoki ubwo runi yavuze ushimiye ngo watwororese ngo nimboga nyine ku isosi ubugari bwo buryo busangiwe nyine fifi yitumbwira ngo shema ariko rura nta kibazo shema ngiye runi niba bajama nemera nyine kujyanye n'ibyo n'imirire ntago bazana ibintu bya wasiwasi ise yarura ubona afite apeti kweri nanjye wari wamaze kunyuza intoki fifa aranyarurira atangira kujya akatubwira akantu agacubyamo akanamika no ku ifi agakuramo duha akanamika yantamitsoga ari burinda bushira ifi arantamika irinda ishira akoza no muri bya bitunguru n'agasenda no ku mboga rwatsi nkubwije ukuri arufa aragira ati hari ibintu biba bije ari nk'ubwambere ukabona ibintu birakurenze nyine nk'ibi ngibi ati nabonye itandukaniro n'ikosora atarangije anyuza ku munwa rero fifi anyuza n'intoki nanone arangije nawe akaraba intoki arangije afata ikirahure kirimo ji juisi aranywa amaze kwigotomera ahita ambwira ngo shiri iyi ji kuryohere ni njye wayikoze ngo uyinywe gake gake itaza kukuniga mana yanjye mana yanjye arufu aragira ati nabona urukundo ari urwo ngurwo ayiwe runi rurimo kunywa ji yaramukoze byatumye ibyo byose two dukora ibyo bibankuriye byatumye ji mukora arakorora nibwo runi yasetse amarira atangira kuza mu maso arongera abanywesha ji nibwo fi yahise avuga tite kuri runi urimo guseka ngo bebi ngiye koza amasahani umwe ese ubundi urukundo si urunguru nshuti neza mutwira ubundi bipfira abantu mutazi gutanga keya urumva iyo fi atazi gutanga keya reka dukomeze twimvire inkuru zacu zibamo ibintu byinshi aha ibishashagirana byose si zahabu niwe kaye igice cya mbere twagihereye nibwo runi ariko tarasuka agarutse gutwara ayo mazi n'ibindi byo no guhanagura ameza runi aramwose ese we iwanyu n'undi mukobwa uhari nibwo fifi yasetse arambwira ngo arahari nanjye ndashaka ibintu bimeze nk'ibi ngibi mu byo runi gusa ngo runi nunusi twese twarasetse rero nibwo fifi yarangije gutegura muri salo aragenda ubwo cyane cyase kimwira ngo ariko reto kene ibyo byose ngo je nikundira inyuma ngo ariko uyu mwana afite inyuma ibyo bita imiziko ikindi mu ndani zero ubwo narimo kugenda mbese mu cyumba bimeze ibiti burya neza mu karitasi we ariko ubundi inyenyeri yo kumurikira abakobwa bizayikuye we mpita mbwira ngo ariko reka kumutera imibare uriya n'umugore wanjye w'ejo hazaza mbwira ngo ariko ubundi ibyo wowe bite byawe kore wawe ntuhora umbwira ko umugore wawe ari tica se Eveline mpita mbwira ngo ariko ashaje urekerayo uriya afite umugabo we ntibaratandukana hanyuma se urumva ataramaze kuza mu ruvange sinaryamanye na murumuna we ubundi uru niwe uratekereza ko azakurikiraho iki umva umusaza we baragufatishije uyu mwana we kuri zikambo nyine nawe uzamucikira nibyo fifi yihogije amasahani aravuga ngo agiye iwabo kwiruhukira ndavuga ngo ntaribi mpita mbwira ese bebe ariko ubundi ibyo tuba turimo byose uribuka ko utarampa nimero yawe ya fone njye na fone ngira narikanze nimbaza kubera icyo utagira fone njye na fone ngira iyo nari mfite mail yarayinyatse ah bebe igihe nzakugurira iyindi ari ribi urakoze cyane mukunzi wanjye uko rero uko fifi yavuye muri geto yacu nyine nsigarana na runi ubwo nabiganiriyeho na runi tubyemeranyaho arambwira ngo noneho ahamagara Eveline rero nibwo namuhamagaye nagomba kubanza kubaza Eveline uri ahantu hatuje ko ari ikintu cy'ingenzi nshaka kukubwira Eveline arambwira ngo ndahantu hatuje ngo ninjye nyine shiri wanjye ngo mbwambwira banza unyumve neza shiri yewe ngiye kukubwira ni ibintu biremereye kandi icyo ugomba kumenya njye ntabanga nshaka kuguhisha kandi impamvu ngiye kubikubwira ni uko bimbabaje ku mutima kubera ko ngukunda cyane arufu aragira ati byari ngombwa ko mbeshya gutya Eveline ahita ambwira ese arufu kurimo kumwanga koko aretse kuntera ubwo wambwiye wambwiye ko ngira amatsiko kuri uyu mwatu wangira impungenge banza unyumve Eveline unyumve neza bebe wanjye uteze amatwi uribuka ko maze iminsi mba kwa bandi wanyu hariya hari ikintu navumbuye ko hari umuntu mucatinga cyagiye igihe twagiye kuryamana kuri rogi wasinziriye ko hari umuntu wo muri banki mucatinga ndabeshya Eveline icyo yakoze yahise aceceka hari n'ikindi utazi hari amakuru mfite umugabo wa itica Diedoni yanyeretse igihe yagukubitaga siko nari nagiye Bugesera ndetse yaranabimbwiye neza ko ngo umufata nabi ndetse muri izo mesaje nasomye nabonye uriya muntu muri banki akubwira ngo agure telefoni agiye no kugukodeshereza kugira ngo mwisanzure ibyo rero Eveline igihe byarambabaje cyane udakeka ko bitambabaje nibyo nararebye indiriba ndavuga nibyo kuko ngiye ndi umukene ndi umutindi njyewe arufa naguha iki ibyo narabyihanganishye
hari n'undi munsi nabwo nashakaga kuzi wawe. Niwambujije ukama impamvu zidasobanutse, impamvu zidafite ikibuno cyangwa umugongo, umutwe n'amaguru. Ku yindi shuri nabwo wari umbabaje, ndetse n'amakuru ndayafite ko hari umuti umugabo ugeze aho ngaho bagukodeshereze azana n'imodoka akayiparika akaharara. Ndetse ngo urebye neza wagira ngo yamaze kugushyira mu mako. Nanjye ku ruhande duhuye turaganira ukanyumvisha ku buryo uri umudamu wanjye, uri umugore wanjye. Iyo ariko ibyo byose nongeragamo n'ibinyoma kugira ngo mabuje Verine Nyizere afaratubwira. Yaracecetse nkumva arimo arasubiza inyuma akamyira nkaho umuti wamwinjiye, ngira ngo ndateganya ko ngiye kumbwira ngo ngiye kukureka. Ibyo ndi kukubwira kuri murabyumva? Arahigima ngo ngarufa komeza umbwire, ndimo ndabyumva. Mbwira tumbwira ntacyo. We ni umuntu mukuru rero abayasha kujenereza akabanza gatuza. Ari nk'izi nshuti zanjye se ayiwe. Izindi ba fifi n'abanana. Ariko Arufa, inkuru yanjye ni ndende ariko ni wowe nkunda. Sinzi niba uri bubasha kubyumva, ariko mbanze nkushyire nguce mu ijambo nyine, ni wowe nkunda. Ndamubwirirwa Evelyn, wowe ibyo byose tunabyihora, ibyo nta kibazo, ntabwo ariyo mpamvu itumye nguhamagara. Ndamubwirirwa nanjye ndi umuntu ndagukunda, nshobora no kungukunda cyane ni uko utabizi, kandi nkumara nzirikana aho njye nawe twaturutse, urugendo tumaze kugendana my friend. Si urugendo turoshye se? Ibyo byose nari nkubwiye rero byarandiye bigenda binyuzura mu mutima, mbitekerejeho cyane biba ngombwa ko nsinda. Ndasinda neza agatara k'umutuku karaka. Nari ndimo kunywa ariko nasangiraga n'abantu, harimo ba Runi mucuti wanjye, buramuzi mpora mukubwira ku Ruganda. Si bwo bahamagaye Petite Seri wawe Nana Naomi? Ngiye byari byancanze nasinze ndimo no kurira, nagize n'amahane. Nana ntiyanjyanye aho kugira ngo njyane mu cyumba cyanjye, hariya kwa anti wanyu ntiyanjyanye mu cyumba cye, ntiyamfashe ku ngufu akankoresha ibyo yishakiye nasinze. Sinaje kwikanga mu gitondo se? Sinakangutse nambaye ubusa buri buri se na murumuna we yambaye ubusa buri buri? Ubwo se bavuga ko abakobwa badafata ku ngufu? None se ntiyambwiye ngo twari tubikoze nubwo njye nta kintu nibukaga na kimwe, kuko nari namenetse nazimye. Mu gihe navugaga ibyo rero ndi kubwira madamu Mabuje Verine, nibwo Verine numvisha yongeye kurira mpita mbwira oya Arufa, komeza kumbwira ibyo bintu we, wimbore wiyo ukomeza kubimbwira njyewe Nana ntamwiyicira, njyewe Nana ndamwica. Nibyo Mabuje Verine yararijaga cyane, narambwiye banza unyumve neza, ibi bintu ngiye mbimaranye igihe njye byarambabasha. Narowe cyane, nabwiye murumuna wawe ndamwiyama, ariko akomeza kunesha umutwe uko bukeye uko bwije. Uzi ko hari igihe byageze sinda yari mu rugo kwa anti wanyu nubwo utabimenye wowe, byarangiye bite se? Itangiye kuvuga ngo azajya igenda avuge ko namufashe ku ngufu anyirukanisha akazi, si ibyo yigambiriraga igihe wenye mwanze ngo kugeza turaranye ngo nkongera nkamuha? None se ntibyo ari ngombwa ko mbikora se? Ariko gisa nshaka kuryamana na murumuna wawe rwose, murumuna wawe yanshyizeho gato, siyo mpamvu ubonye ntangiye kubikumvisha ukuntu ngombwa kwimukariye se nawe ukabimfashamo. Hanyuma si murumuna niho akomeza kunesha umutwe ku kazi, kanshyiraho imitego uko mbona ashaka kubigeganisha, ntashaka ko mbura n'akazi se wansabiye? Nubwo ariwe wabinyujijemo, none se reka nkubaze Arufa, kuki ibyo byose utabimbwiye mbere? Verine Rambas Arufa aragira ati, ngiye natinyegarega kukubura ndagukunda, kandi nashakaga igihe cyiza isanzize kugira ngo mbikubwire ubyumve. Uzi ko murumuna wawe ntari naramubwiraho ntuye? Murumuna nigisize mpamubwira se aho mba? Ntiyanetse se agashakisha akahamenya aho ntaha? Ntiyanesheje umutwe se nkavuga ngo uyu nguyu kugira ngo mwikize? Reka nshakisha ukuntu ninginga aba bakobwa bo kwa nyiri inzu, umukobwa umwe yigire nkaho dukundana kugira ngo murumuna wawe ndeke. Mana yanjye Arufa ntiyari yoroshye, haravuga ngo ni nka kavicyo baruma, reka dukomeze twumve. Kuko aha ngaha ndabona ari abana bo mu gikweri bafite n'ubucakura bwinshi, murumuna yagiye yigamba ngo azanyemeze. Turuka nkubaze Arufa, iyo mbwa akazi irashaka kumenyera, izi ibyo ikina nabyo? Everine yambwiye gutya avuga murumuna we, ndetse nze mwemeze umushinzi gusa mu b'imico mibi. Bebi ntuhuke, ibintu bikore witonze, nagira ngo umenye ntihagire ikivutse no ku ruganda uzabimenye wundi wenda habaye ikindi kibazo. Impamvu ngo ibi byose nawe narabyihoriye, ariko bibaye ngombwa kubera ko ngukunda. Ndabikubwiye ndagukunda, sije sinateganyaga kuba naryamana na murumuna wawe, ni nikosa navuga ntakora. Uzi ko murumuna yabigejeje ahantu akambeshya ngo ngaratwite, sinamuhakane se. Nyuma ntiyambwiye se ngo yandavuyemo? Ngiye murumuna wawe afite imico mibi simwiyumvamo. Sheri wanjye Paul Rata, Paul Arufa, shuti neza amatwi, nyamara ibintu nk'ibi bigiye bitwigisha. Utazajya uduca urubanza utamenye ngo uyu ashobora kuba ari incakura cyangwa ari umubeshyi, kuko abantu ntibaba boroshye, biba bisaba ubwenge. Yumvisha ibintu nk'ibi rero ushobora kubanza kujenerariza umuntu aje kuje imbere ngo ujye witondera umusore urimo guseka ngo cyangwa inkumi irimo kurira, ngo abo bose bashobora kuvamo abanyabinyoma beza. Reka dukomeze twumve. Byarangiye bite se? Yakomeje kurira cyane, birangira ku telefone. Runi umujomo wanjye arambwira ngo aho ni fresh rero, nicyo bita gukubita imbwa itaramuka. Ubwo rero ubanye umuntu w'umugabo rero, muzi uburyo ubikozemo, ubanje kumubwira ibi bibi kugira ngo n'umubwire ibyawe ataza kukuzanaho ibintu byo kugucira imanza. Ari watumye adapanika agombaga gutuza, yari yamenye ko ibi amabiye yose uyasi. Umva agiye nkugira inama, wowe komereza kuri iki kibibi cyo muri iki gipangu, iki cya Fifi imbega cyane, kandi uyu nguyu ntarakomera mu mutwe cyane, biroroshye kumukurikirana no kumukontorora, ntaragira egisperiyanse nyinshi z'ubuzima, kandi arubaha
kandi yita ku bintu. Ikindi ni size yawe. Niwa mushiranye nyirabukwi. Mama we yakishima yabona mujyanye. Gibyo ndi kukugira sinzi niba uri kubyumva ariko. Uriya teacher Evelyn igikomezo birira amafaranga n'ubufasha guha. Naguherese uwushaka ukuntu wiyubaka. Witegure ejo hazaza. Umukuri byinyo generalumwe n'abasore se basigaye bakora ibyinyo. Reka ntukomeze twumve. General vuze ngo fresh. Nkomeza story na Joni. Phone yanjye nene nshyizemo ya SIM card ya kera. Phone irahamagara. Yari nimero nshyashya nditaho. Yari ndese. Kwari murumuna Evelyn. Wambwa kwi wigize umunyamugi urumvuze ubwenge kurusha abantu bose mukuru wanjye wamwitangurirwa umubwira ibinyoma wamwujujemo ibinyoma sibyo urushaka kuduteranya se kuneranije na mukuru wanjye bikumara iki ibuka ko turabavandimwe bavandimwe bashukanye ukura makaye karenge wa mushenzi we gususa ikeka kandi ushaka kumenya mukuru wanjye nzakwemeza cyamagambo yose ngize cyagaciro kuko yaramaze kumpamiriza ko ibishyushye amaze kubifata kwa mukuru Evelyn amaze gukupa mukura nawe itamagara arambira ngo ndamukubwiriye na soni uramaze kwigira indahi ntagazungira kugutesha umutwe ndamugira ngo amaze kumamagara nawe arakubye ewa arambiye uwo mureke runi yitambira twigendeye tujye kwinkwera ariko tujye guselebura ndamugira ngo ntaribye nibyo turafunga tujyigira hafi ya portail fifi ngo naba tugezeho baby ugiye ngiye kuri bare gato tujye kwinkwera kano saha ariko ntutinde kugaruka murufunguzo nze kugushyiriramo ibiryo ndamugira ngo ntakibazo arfratugira nibyo niko byagenze imfunguzo turagenda mu masamuye turi kuri bar ndi kumwe nabandi wa tipe fifi abatugezeho wa mwana mu gipango afahima yari yambaye nyine yegeje ku birenge yanitwikiriye ariko bimubereye kuri niyo nzobe y'imbega bamwe bakoboye uko kazi twari kumwe ku ruganda barambira uho ninde ma uyu ni ya ninde man mwana mwisi ndabwira ngo nishime giwanyu yewe yitwa fifi baramusuhuza nuko fifi ahita nyongorera sheri amasaha yagiye tutahe ndabwira kamara imino byiriyanjye bagwe fantasy haranga ego tumera vavu ndacurura ma chinsa bajama mbasezera duco twe turigendera na fifi ah yaranshimishije cyane kumubona yaramishije ishimo kuri imbere yabo bajama sanga aho yazanye ibiryo bya danje imvange zirimo inyama ndabikubita navoka rayikata nkashyiramo hakurikiraga ikisoretse kujya mu cyumba nyene kubijyanye no kwatsa imashini nk'ibisanzwe nagomba kumubwira uburyo kimukundamo yewe fifi yarishimye cyane mu gitondo cyakarezindutse agiwaho nanjye ndyamaho gake ndabyuka ndoga njya job yize kuri portail mu gihe ntirimo gusinya sekereta atambwira ngo gose muri rwana niki we niwe mere kwinjira mu ruganda ngo dore baruwa yawe bana yanjye nari kanze rafara tugretse ni ibiki noneho afunguye yabaruwa ibaronye ifungo yari baruwa uko banyirukanye akazi nagomba kumubaza sezamu sekereta ngiye nakoze iki abasekretari ku ruganda nabo bagira ivugonyo kubi arambwira ngo ako kazi singira uko nshinzwe ngiye uri kumbaza ngo wakoze iki ngiye ibaruwa akazi bari bamaye nako guhiye ibaruwa ibindi uzabasa ana yanjye nari kanze use ko ari byo byari byaranzanye muri Musanze buse ndakurikira fara bagisha inama buse nsubira iwacu mu ntara nsubire mu Bugesera si yo kongera gufata igare se nongere nshakishe abantu nshyireho amazi cyangwa arafara tugira n'ibyo nyuze mu mbere yuko gafatwa nkurikiye si use umushahara wanjye nari nkoreye muri uko kwezi bizagenda bite mbwira sekiriti reka mbanze njye kwinjira mbaze bijya mbere arambwira ngo ari kuri mu bicyuhe nagomere kwinjira wakwirukanye se ubwo ndakwinjiza mu biki wowe ibijyanye n'amafaranga ugomba wishyuza azakugeraho undi se ntiharigihe babishyurira konti zanyu kuri message gasona tegereza rero arufu aragira ati naravangiwe ibyo ni ngombwa ko mpamagara Roni uwo yari yagezemo imbere ngira ngo Roni ndamusobanura arambwira ngo ariko ubwo we ntabwo byumva niyandaya ngo ni Naomi murumuna wa teacher ubwo ni Nana ubwo se mukuru ntawe ufite ubundi kuri kuriya Naomi aryamana na general manager ubwo yabikwemeje nyine ura n'umushinzi cyane akubwa gukora mu nganda gutya shaho uhura abakinisha barageze muri iriya myanya hari igihe baba ari ibiryo by'abakomeye bituza muri pose turashaka ko duhura hafi aha tuganire turebe icyo gukora ubwo ngubwo siyo sinamurira mukubwa atakingije kubera ko amwimye imashini nyine ndavuga ngo ntaribye nagomba gusubira ngo geto bucece na fifi sinashatse guhura nawe iriya biri burya n'imikino y'abahasi naragengera mu cyumba ndatuza ngiye kwitekerezaho nagomba kwirambikaho gake ndavuga ngo ibi bintu Evelyn agomba kubimenya Evelyn ndamuhamagara ndabimusobanurira ahita ambwira ngo ninana ndamuzi akunda kurushanwa wowe tuza twitegurira ibyacu ngibyo se n'ibiki akazi ko mu ruganda ubundi n'ibiki arambwira ngo shiri ngo ngiye ku karere ngo barize turaza gushaka ko tubigenza ntupanike ngiye ndacyariho ibi byiza uzabigeraho ndamubwira ngo urakoze shiri wanjye umugore wanjye Evelyn ahita ambwira ngo ndaje umwerereza amafaranga ugende ujye kwimara ibibazo ujye kwinywera byeri nk'ebyiri wasangira na wa mucuti wabambwiraga ngo ni Roni sibyo unugira ibibazo anitesha nyine Evelyn arufu aratubwira ndamubwira ngo urakoze bebi nakubye fone ngiye kumva numva akanyenyeri karasonye yaranyoreje 142 ari mu mwanya ubwo nayo kubikuza nagomba kohereza message yo kumushimira icyo niyo yarambwiye ngo afite time ngo arahamagara ngo araza kundeba gato mu gihe yacaga kuri portail aje kundeba Roni fifi yaramubonye fifi arambwira ngo ko mutazanye ngo arimo imbere byari ngombwa ko yinjirana na Roni fifi byari ngombwa kumbwira fifi uriya mukobwa wakubise
uzi ko ari boss wanjye wo ku ruganda yanyirushikanishije ku kazi. Fifi DC yahise atangira kurira. Fifi atangira kwicuza ngo ubuse ngo kuki yabiteye. Niwe nyirukanishije, njye nagombaga guhobera Fifi. Mbwira Fifi we ntabwo ari wowe mpamvu. Icyo Fifi nuramushimye mumagije cyane kuko njyewe nana ntabwo namwiyumvagamo yamviriye mu buzima. Fifi yaratuje arambwira ngo ese urugenda bite baby? Gusa ubuzima uzabwitwara mute? Ndamubwira wowe ntugire impungenge. Ndamubwira ngo ubuzima ntabwo batabushakira no kuri internet bubaho. Ndamubwira ngo ibintu byose bizagenda fresh. Arikiriza Fifi. Ubwo nyine ni njye wari ugize akazi ko gutangira kumuhosa. Kandi ari njye wirukanye akazi, iby'urukundo ariko urabizi. Ibisanzwe hinjiye iwabazana umusosi, turawukubita. Roni asubira job. Njye na Fifi rero twagumye gito yanjye nyine twiryamiye mu gitanda, ariko ni ibintu by'ubushagara bwo kuba namukoraho wapi. Nibwo nahise nemera kubera ibintu byose burya ari mu mutwe. Yaranyihanganishije cyane, yambwira amateka, arambwira ngo njye narangije sixieme. Ntabwo natsinze neza ngo ariko nagiye kwigana computer n'indimi. Nimugira amahirwe nkabona akazi nashakisha n'ubusekereteri cyangwa iki, njye najya ngufasha. Yita mbwira Fifi rwose uranshimishije, gerega ndi umuhungu ngomba gushakisha kashi mu buryo bushoboka bwose. Ambwira ngo ibyo ubusekereteri cyatse n'ukabona kuri ofisi y'umugore cyangwa iki. Nshaka kuzagenda nkakubita umuntu w'abandi. Nibwo Fifi yasetse. Rwose Fifi ugomba kumenya ngo ndi umugabo. Nubwo ako kazi akabona amafaranga yabarayaho, ngiye ngomba gukoresha uko nshoboye nkakorera. Uri inshungano zanjye kukwitaho no kuguhata ibyo ukeneye. Amafaranga yawe uzajya ukorera azabarayaho, reka reka. Ngiye sinzakureka, nzanakwitaho cyane. Ariko bibi, niba byakubiye nzajya ngusapotinga nyine. Ndamubwira ngo ibyo nabyanze ibyo kunsapotinga wenyumva. Ngiye nzagufasha. Mbega twe tujye kubishwaniramo nk'abamwe bari kugenda bagana bavuga ngo dutoraguye miliyoni twagenza dute, undi ngo twayagabana, undi ngo wafataho make bakarwana. Andi batarana turagura nese twebwe ako kazi Fifi yari akabonye, si njyewe se nari nakabonye, mvuga ngo nzamufasha. Kandi banyirukanye. Ndamubwira ngo Fifi igiye nagukunda cyane. Ibyo yarampubiye bigeze nimugoroba aransize aravuga ngo agiye guteka. Ndabaza se bebi mama wari he ko kuva ejo ntaramubona n'ejo bundi. Mama se gakora ubucuruzi akajya no mu ntara ari njye yamara y'iminsi, n'igihe yambuka. Mama wari mbize cyane. Ndamubwira ngo ye nari ifite ibihumbi icumi. Yamuhereza ngo ayangare uraguramo imboga. Uvuga ngo mama yabiguze muri firigo yo birimo. Ndamubwira ngo oya. Nshaka kubigenza ariko wanagura ubonye hari ibyagabanutse. Arishima ngo bibi urakoze. Nibwo yagiye. Ubwo rero umucuti wanjye nyine Runi yazanye bikeri mu gikapu nyine agihetse. Nari namubwiye ko nashaka kuva geto. Twankoreye aho tuganira na Runi mu masaha mane n'igice gutyo umusosi wari uhageze. Fifi aradushyira ku meza nk'ibisanzwe duha karibu turarya. Tumaze kurya Runi acarata, njye nsigarana na Fifi. Mabu Jeverini yahamagaye kuri fone, ariko kuko Fifi amuzi mwicira isi ndambwira ngo reka nitabe. Arita bahita mbwira ngo kwanza ngiye no mu rugo, sister arahari. Ngo sister agira umunwa, kandi atekereza ko mama ashobora kuza bitunguranye ubwo sister ahari. Nayo ngo hari igihe itigira kwa basheribi. Ndavuga ngo naribi, amiki bizu, Fifi aragenda. Kuri umwanya nkino mu gusezeranaho na Fifi rero fone yaracitse nyine, Jeverini arongera arahamagara nditaba. Nibwo rero Everine yambwiye ngo ariko bibi watekereza ikintu wakorera aho ngaho Musanze kugira ngo ugarukiye mu Bugesera. Uzi ko nabwiye Everine njye nta gahunda yo kugaruka aho ngaho muri iyo santire keretse naragafasha kandi si nkubishe, nzagaruka karafashwe. Ibintu byo kuvuga ngo umukene ngo ngozanda ngo kanyamigizi ngo tuzanira amazi ku igari reka ibyo narabirambiwe. Kandi ngarutse nakikanga ndi muri ibyo ku maduka y'abakire ndi kubaterura ibintu. Uzi ko bazanyubaha kandi bazanyubaha ngarukanye amafaranga, icyubahiro n'amafaranga. Ubwo si impamvu uriya mutipe wa banki akurya ukamuha keya nashaka kuza kureba ukambwira ngo gutya na gutya, si amafaranga se? Ndabizi ko nanjye mba mfite amafaranga, hari byinshi byari kwiyongera hagati y'urukundo rwanjye nawe. Ndabeshye Veri? Arambwira ngo ariko bibi ntukambwira ibintu nk'ibyo ngo shaka ivuga gutyo. Ngo ndabizi ko nagukoshereje ariko ndagukunda rufa. Ndamubwira ngo Veri igihe amafaranga nzashakisha mu buryo bwose kugeza nyafatishije nkayacakira. Veri nambwira ngo nzagufasha muri ibyo, ngo nzabigufashamo. None se urateganya kuba wakora iki? Ndambwira se ngenda bizi. Abwirwa n'iki ko ntizi se? Ariko se ubundi arufa waza kugorera moto ukaba umumotari ko moto yizi. Ukajya utwara aho ngaho wazi Kigali wagumaho aho ngaho Musanze. Mbitekerezaho moto se hanyuma se amafaranga yo gukorera nayo kari meza. Ndamubwira ngo sawa. Arambwira ngo ngiye kubyirukaho nzakugurira moto. Ngo moto ntihenda cyane. Naragombaga kumushimira nakose. Ko bibi kugeza kuri saa tutarabikora ibyo utuze ntuhuboke ntugire ni na wasiwasi. Wowe umenye ko ibintu byose bizagenda neza ndikiriza. Thank you my love. Oya yewe naganiriye byinshi cyane na Everine. Everine arangije arakopa. Hari ukuntu winambika no kugitanduka buri bitotsi nibyo byambayeho. Ese urukundo muraruzi, urukundo ushobora kukwinjiza mu bibazo kubera urukundo. Abarushimagiza hari n'abaruvumira kugahera. Hari igihe ruje ngo ubuzima rukaruvuruvurumbatanya bwose bwubatse iminsi, urukundo rukarusenya rukabusenya. Nagomba gutekerezaga no kuri Everine, none se kafite umugabo we w'isezerano. Teacher Dieudonne. Kafite se undi mushiri wa banki atanguye nabivugivumburiye. Ubwo se yabura n'abandi? Gusa ibi nabyitwaramo nteko ko yamenyereye abantu bamuha amafaranga, yamenyereye ubuzima buhenze. Nzakomeza kose nka spectateur, pinier reserve cyangwa arufara tubase. Ubu se namara kumenya ko mfite Fifi
Naza nsigaye rero namara kumenya Fifise, iyo moto se nzaba nkiyigumanye. Hanyuma sinzi ukari w'inkodeshereza. Uyu Fifise nawe ko numva kumureka ntamureka. Kari wese utuma numva ndi umuntu w'umugabo. Numva akanyabugabo karashe. Arufa aratubwira. Ubusibi nabikoraho ikira muri ibyo byose rero nari mu bibazo bikomeye. Mu gihe nyiri muri ibyo ruvo numva ijwi. Fifi ari kumbwira ngo mfungura ngo ni Fifi. Ngo ni Fayima. Naramwenyuye mpita ngenda njya gufungura. Uzi ko yinjiranye umwenda wo kurarana gusa. Robe Donoye. Ha, night mubera gute? Urakina na Fifi wanjye aratubwira Arufa. Namumenye mu gihe kitari kirekire ariko mu mutima wanjye yamaze kuzuramo. Ndamuhobera ahita ambwira ngo aregane n'ubutsizi bitotsi ngo nirimo kugutekereza. Numva gufite ibibazo byinshi. Ndavuga ngo reka nzi kiba kibi ngomba kuza nka guhumuriza sinakureka ngo urare nabi. Sheri wanjye Arufa ayewe. Narasetse ndishima. Ndamubwirira Fifi utuma nishima cyane nubwo nta kazi mfite rwose wowe. Utuma numva ndi umuntu uguwe neza cyane. Ngo tugende ngo upfumba ati ndyame mu gituza cyawe Sheri. Sibyo? Uhumeke neza ndavuga nti sawa baby. Nibyo twageze mu cyumba ndyama mu gituza nkajya mukora mu mutwe nawe mu gituza. Ngo urumva umeze ute? Agahindukira kandi mu maso. Ngo ndumva ari byiza. Mu mutwe se umeze ute? Narasetse. Urumva uri gutekereza ute se? Numva uburyo nyitetesheho nkumva ni byiza. Ntindumva norohewe kuba nakubonye. Nuko arambwiranga ariko ngarufa ndashaka ko kumenya byimbitse mukunzi wanjye. Ubundi se ko nakuzi nyine iwanyu ukomoka he ababyeyi bawe ndashaka ko tumenyana ndamubwira jyewe rero wa mugani byari bikwiye reka mbikubwire Fifi ubwo natangiye kumubwira rero ubuzima bwanjye ko yarambajije ariko icyo gihe uvuga ibikene bidakene ukabireka ndamubwira ubuzima bwanjye bw'ishuri n'ibiki mubwira mu konfite mama konfite bashiki banjye mubwira kuri papa nyakwigendera ndetse mubwira ko mu rugo atari sawa cyane turi umuryango ukene Chambwira ko kuri ubu mfite inka umunani zimaze kuba umunani. Ndetse ko tubiraho tunyana nyine. Ngira ngo bibi buryo uri umworozi uri umukungu. Ese kandi ambwira dufite amasambu, mfite n'ikibanza kiri ku muhanda cya famiye. Ambwira ngo icyo nicyo bampaye ubwo nkeneye kuzuba kamakaso. Ubu twakabaye itwigeriye kwibera mu rugo ibugesera mu muki. Nibyo, Fifi yarishimye cyane arambwira. Ese bibi, uko bivuze koko urabiteganya kuzanjyana iwanyu ndambwira ngo yego nyine nabuzwa n'iki? Nzakujyana yo mukunzi wanjye ibyo nibigutere n'ikibazo. Ngo nzishima cyane ndambwira none se Fifi uzemera kuva nahe musanze ze kuri wacu mu bugesera. Kuki se ntaza nzabishobora. Ibisanzwe twararyamye mu rukerera yansize mu gitanda. Aho kujya nari mfite nyine mu masaha atatu cyari cyarahageze akizanye. Foni yari ihamagaye rero nimero yari nshyashya nagombaga kuyitaba. Uri kuyatangiye mbwira yewe. Ariko Arufa uzi ko mfite ubushobozi bwo kugarura mu kazi. Ibyo urabizi ko natuma wongera ukabona akazi. Wowe ukwiye kunsaba imbabazi tugakomeza nka kera. Ugombaga kumuseka mu gasuzuguro ayiwe. Azi ko nanjye ikiburi nkigira Arufa aratubwira. Uracyashaka imashini no kubikurikirana. Banza unyumve. Akazi kawe kigumanire hanyuma ukabwire kagukore. Bandayawe. Tibwo Fifi yahise afata fone Fayima. Ese reka nkubaze. Wabagabo b'abandi bashaka heki? Wakubeshye ko urukundo rugurwa se ninde? Wigiraga ngo urimo urashaka umubaza naho uracyamukeneye. Urakumbuye niko bimeze. Urukumbuzi rwakugeze he? Wabishushanije hasi se bikakugirira. Wandekeye umugabo. Ahita mukupa. Fifi ahita kupanana. Arufa aratubwira. Igicyanshekeje ni uko Fifi yarigize serieze cyane. Yarakaye yabyigije umutima. Yakuruye iminwa yiwe. Narasetse cyane ndamubwira se bebi. Ntabwo ushaka ko umutungo wawe ngendanwa hari umuntu uvogera aravuga ngo ugiye ubushobozi bwo kwipefera ndabufite nta bufashanye niye buturutse ahandi nta soni mbona musada nyine ndamuganira Sheri niwe mpamvu nanjye ngusobanukirwe rega ere gute byumva gutya Arufa kira kibonge cyawe utagira ngo nabyo biranshimisha ngerageza kubyihanganira ariko nduzagerageza kushaka kwinjira mu bwami bwanjye ntabwo nzamusiga amahoro ibyo ujye ubyumva niba ngo mwazagenda n'abakubita nk'inshyi nk'umuntu udatekereza neza Nge sinzakureka. Ambwiye gutyo rero yumvishe mu mutima haje makayaga neziriwe. Ese mubere ndambwira ko Fayima, Fifi, uzi ko umaze kunshanganyikisha neza neza. Uzi ko nabayize zenge. Ese buri inkwano zizaba zikenewe nka zingahe? Inkwano se izaba ngo zitaba ngombwa ukomeza unyihere uwo munezero Sheri wanjye. Ibyo rero byagombaga kunsetsa no kunezeza cyane Arufa aratubwira. Yashatse kumenya niba amateka yanjye na Eveline mubwiraho nubwo ntambwiye buri story yose namubwiye mu bice by'ingenzi arambwira ngo yenga ariko burya aragufasha disi ko aragufasha ngo reka tube tumwihuriye ngo arigeze azasobanukirwa ngakureke kuko nubundi afite umugabo n'imwabana ndavuga ngo ye erega uyu Fifi hari ibintu yakora yankoreraga abagabo benshi dukunda icyambere akakubaha akaguha agaciro ikindi akakumva ikindi akagutetesha ibyo abagabo tubikunda kubi no gushimagizwa izo mpano zose iyo umugore zifite cyangwa umukobwa kuri sheriwe sha araba yamufatishije si nkubeshye hanyuma rero wakongeraho kandi kantu ko ku kibuga cy'umubasha akabinkubaganya ayewe umugabo ntago yihinda hano twigiramo byinshi mu nkuru z'urukundo nyine ubu nubwo ugeze muri parafa ariko tubaha ubu nubwo umugabo yawe yakubiswe uzagira agaciro umugabo ashaka gusoza gahunda ziza n'ugasaza n'iki ariko nyuma yaho nakubita n'umuntu wubaha umuntu uzi gutetesha umuntu uzi byose kwitanga
no kumushima gese nuko abagabo baremwe butyo abo yumva ubwami bwe bwose ari wowe mwami uhari nta wundi nkawe ndo warivugaga ngo mungo Museveni yakwate Uganda wariho akurikiraho kubaha n'ibindi nk'ibyo turi muri story hagati rero foni yanjye yaciyemo yari mushicyongera titia ariko mukushaka kunsuhusa ndamubwira rero bahanyirukanye akazi yagize impungenge cyane buryo mushiki umuntu abari mu rukome ngo gose turakora iki ndamubwira sisto wanjye igihe ubu ndabona navangiye sinzi icyo gukora rero umugabo wanjye nyine urabizi ni injeniyeri barimo barubaka umuhanda mu Bashinwa yakanze mu kubarisi umuhanda w'i Kigali kandi yagushakira ahantu heza uzajya ubona wishyurwa neza ndavuga ni sawa sisita wanjye Letitia washatse ukuntu uzazamuka ejo mukaganira visa vika zawe yamanutse nagomba kwikiriza mushiki wanjye kuko ndamwubaha cyane cyangwa nta n'iki ufite rufa umwerereze sisita wanjye nageze aho seti ikiyo ndayifite ngashaka uko uzamuka nyikupa foni nahise ndebana mu maso na shiri wanjye nyine fayema fifi ari kunyitegereza mu maso hejuru kabari gato gato ariko areba hasi ni munini ndamuhobera rero wavuganaga nande navuganaga na muramukazi wawe yavuze ngo ki ese reka nkubaze fifi ubundi ubu ntiwabishoboreje ukazamperekeza mu Bugesera nkana gupresenta fifi ese yemera ngo ndabyemeye ngo tuzajyana ngo nzabe ngo ndabeshya mukuru wanjye ndashaka ikinyoma mu bishya ijoro ryari kubise mu gitondo buracya nibwo fifi yazanye icyayi mu gitondo turagisangira arangije arambwira ngo rero bwamaze kwitegura wowe genda gusanga muri gare we urabanza ugende ndamubwira ngo saho navuye aho ngaho guhamagara Everine ngo mubwire sinigeze musezera nageze muri gare ndahagarara bibi wanjye nawe yangeze yambaye ikanzu nziza cyane ndende ikanzu imushushanyije n'agakweto karekaremo gake ikanzu yari yamushushanyijeho kwera imbego bitewe n'ukuntu ateye neza cyane azimwe ushushanywe neza madamu Samaki umusatsi yawe urekuye ariko yitandiye nyine ukabonaho ko bijyanye n'izina rye ari kubona nyine bitamufasheho ukuntu ari nka swaga narebaga nkabona ni nk'umuzungu ni umwarabu simbizi bitewe n'ukuntu yasaga nkumva atari uwanjye ahubwo ni mwiza cyane utabyumva gutyo fayima fifi nyine nturaberewe cyane shiri wanjye ngo muranyitegereza cyane muri Nelson icyuki cya Serena nibwo twuri imodoka wicaho ubwo rero sista ahari nyine n'umugabo we bari hafi y'iyo proje nyine ngo y'umuhanda niho bari bari barubatse Kigali ariko kubera ko izo proje z'umugabo umugabo abaziriho hari ukuntu bifatira inzu nyine bakaba bariyo ndetse umugabo yamufunguriye business muri Kigali gurisha ibintu by'ibitenge ibiki n'amakanzu maremare y'abagore nyine batwakire neza twicara muri salo nibwo rero fifi na mu presence kuri Letitia nyine mushiki wanjye ubwo rero uyu ni umukazi wawe nyine njya nkubwira yitwa Fayima fifi ubwo rero nyine fifi yararimo gutitira aramusuza cyane amwashye n'amaboko kabiri nibwo nabwiye fifi niwe mukuru mushiki wanjye mukuru rero mu rugo kwa mama na papa yarashimiye nibwo ibiryo byari byateguwe story zirakomeza bazana ibiryo bifatika byiza cyane turarya nibwo bofu rero yahageze arambwira nyuma y'iminsi itatu nzagomba kuzaba nageze ikibuye mu mujyi akamuza n'abo babosi bari gukora umuhanda muri icyo gihe nyine bakoraga umuhanda arufu aratubwira njye na bibi twagombaga kugaruka i Musanze nyihagira gusa iyo muri icyo gihe titse aravuga ngo yongo umukobwa ni mwiza cyane ngo ntagucike ngo turamushyira mu mago ariko ngo ntago ari cya kimama kigore cy'abandi ukira ngo ni Everine narakurebaga nka buri wungu uhera bitewe n'ukuntu wihagararaho nkibaza si buriya biriya ni ibiki koko umugore abandi kakuruta nanjye ndijisha ni se sista rititse cye kimwe ngo ndavuga ye kira gitica ngo ni madamu umugore wa tica Diedone njye sinigeze mbikunda kubona uburyo yahagiraga agushakisha kandi afite umugabo njye nabonye uwo mwana mwahuza rwose ni nawe ukubereye afite n'ikinyabupfura ishaka kuguha ugihita ubikurikirana vuba vuba ajye kwa mere nawe ukomeze uduke ku buzima naho ubundi uzasanga bamugutwaye kandi n'untu ubure n'undi ufatika inkuru zifite ibindi bintu wakenera amafaranga make make nagufasha nka musaza wanjye Letitia ya sista arambwira gira vuba ushake igihe ni iki ugiye sista wanjye Letitia yambwiraga ibyo narasetse cyane ndaseka sista Letitia arambaza ese arufa uraseka iki njye ndi serious yambwira sista ibyo uvuga ndabizi rwose nta nubwo ndimo kugoseka ahubwo uranshimishije cyane yivuze rwose nibyo none se wabonye yavamo umugorera nanjye nkamubaza n'uzi umuntu yakunze se kaba afite amatsiko yo kumva ibintu byiza bavuga ku mukunzi we kuko mbona na satava arame kura mu mutwe ngo abashe kubakuruka yambwira nyumva neza arambwira Letitia nyumva neza ariko uriya kibonga wari umugore w'abandi Everine yamaze kwifatira mama ntabye atamushyira amushyira ibitenge amushyira ibiki ndemba nimo kumwigaho buriya ndi kumureba nicecekeye ubujene bwe aho yaburiye ntuhasi hanyuma mu gukura kwe rero azabisangira nawe kandi ukiri muto ubwo urumva ari byo yewe ndabibwira uriya mushiki wawe ndabimubwira arine kuko nusubara urasanga mama yatangiye kubikwinjizamo ngo uri umugore n'uyu kandi n'umugore w'abandi sisita mbwira icyo ndaseka ariko ntibyo ari byanyu biyo kuki ukundi sisita wongera Letitia atiyumvamo mabuje Everine sisita kuki badahuza ariko wagutanze izuba yaragutanze izuba fifi ndangira ngo bibi ngiyeho muri yo ngiye kubafasha akazi nishimye cyane nizeye ko nkunda wamuje na mushiki wawe mushiki wa Letitia mushiki wa mukuru nyakire neza byanshimishije cyane
ubworo fifi ugomba kwimenya Fayima kubu ngubu utayari umugore w'abandi bo mu minsi iri imbere mu mico no mu myifatire ubimenye arambira ngo ndabizi shere wangire guru umugabo wange ndagukunda bebe uyu munsi ndarari wacu ntuze kutazandambirwa shere yakubwo nakurambirwa gute koko nibyo ntagomba kumusezera ibibihera ku bibizu nibyo twatse mashini imodoka iragenda ari ku rugendo byo rubizi ewa tugomba kugenda umwanya muremure yarishimye cyane ndetse muri icyo gihe madamu Mabujeferine yarampamagaye tangira kwihohora ngo mbabarangwa nabuze ko nguhamagara ngo nari bize cyane ndamubwira bebe ibyo ariko nta n'ikibazo ndamubwira ngo ibyo ndabyumva bibaho umuntu akaba bise ahita mbwira ngo se wowe ko wacecetse nta na message koko mbwira ko nta ma unit nari mfiteho arufara tugira mpamvu nacecetse nta ma unit nyine arambwira ngo ntacyo umuntu ugira ikibazo ngo ndaje nyakoherereza ndamushimira nurakoze nagombaga no kumubeshya nkamubeshya ibijyanye n'umuntu agaze ko yashize n'umuriro ahita mbwira ngo aranyoherereza ukobwa abandi yanyoheje 180 ambwira ngo nayo gukoresha ngo no kugura ibintu byaba byashize muri ghetto niko bimeze ku munsi wakurikiyeho nagomba kujya gushakira sheri wanjye fifi aga smartphone muri ayo mafaranga ka promotion ka telefoni kagaragara neza ndakamuhereza Fayima yarishimye cyane aranshimira cyane ntiyumvishaga ko iyo surprise yo kubona mu telefone nk'iyo mbega yashoboka umunsi wa gatatu nagomba kugenda ikibuye ubwo shimeje nyine umugabo wa sister Leticia twari twabivuganye mu injeniyeri naragiye mpura nabo bashinwa n'umusimuzi wabo yari ahari arambwira ngo akazi karahari umushahara wo mu bashinwa baremukeye ariko jye bari banshyize ahantu nzajya nishyurwa ku kwezi ubu ni nkora neza bazanyishyura ubwo byari ikisi byari byuko byari kongera umuntu uhagarara bari gusukamo amavuta nyine mu bimodoka bihinga umuhanda n'ibiwutsindagira bampagaze aho ngaho nyine nkarebuka amavuta bayasukamo n'ibiki ibimodoka bigenda n'abashoferi bari bubijyamo yari yansabiye uwo mwanya arufu aragira ati nabonye ari ibintu byiza agiye numva biranshimishije aha ngaha bari banyemerewe n'ahantu ho kurara n'ibiryo bakatuzanira twe byari akazi nyine aransinyishije umwaka n'amezi abiri ibyo sinigeze mbibwira Mabujeferine nabibwiye gushira iwanjye fifi arishima cyane kuko nabonye akazi gusa fifi yagombaga kurira kuko nangiye kuva i Musanze ngiye ikibuye kandi nzajya amarayo igihe natekereje kuri icyo gipangu n'iyo nzu ariko kuko ayo mafaranga ari kujya yishyurwa na Mabujeferine yaravuze ubundi ndaba nyisubiza inzu y'abandi kubera iki nzajya nza nkaba nakubonana na fifi wikendi nzajya nicomokera nimbona n'umwanya mu hagati incomoke nzi mama wa fifi uri mu bucuruzi yaragarutse ndambwira rero muzajya mundebera inzu hano mu gipangu nyuma nzajya nza wikendi iryo joro nararanye na fifi Fayima ijoro ryose tubikurikirana ndetse umwanya munini iyo maze arimo kurira akambwira ngo sinzamwibagirwe ngo ndigendeye ngo mana yanjye ngo ntaza ngo yari yaramenyereye ngarumva babaye ngarumva twakijyanira ngo sinzamwibagirwe ubwo naragiye rero ngikiwe gutangira akazi ariko Mabujeferine nkambwira ko nta kazi agomba ni iruhande rwa Bofre akabama nk'abingahe nyine kugira ngo ntagire irungu ariko nzamuka kuko akunda kuzana we umusanze ngo nawe icyo ibyari muri cya gihe cyo kunshakira moto nyine nyuma y'ukwezi Mabujeferine yarambwiye ngo duhurire Kigali mu mujyi ngo tujye kugura moto ndikiriza ngo kubahindi yarambwiye ngo twagiye ku cyumweru ubwo icyo gukora byo twemereje none uko tugiye guhurira kwa gatandatu Musanze hanyuma ku cyumweru mu gitondo tukazinduka tujya ku muhindi gushaka moto ibyo byose nari nabibwiye fifi fifi yagomba gucisha make imana we akituriza kuko yarabizi ko nyine umutungo nyine amwita ngo ni cya kimama cyawe ngo cyashe nibyo nari mbizi neza ko uyu Fayima fifi wanjye umutima wamuriye cyane uko yarabizi ko muri wa ghetto yisanzura mu bundi kumwe na Mabujeferine nawe twarabikurikiranye cyane muri iryo juru na Mabujeferine ariko ni ikibonge nyine mu gitondo nibwo twagombaga kujya kugura boxer ku muhindi arufa aratubwira nyagasani ubwo rero kongera mbwiye ko muto nituyisana nzayijyana ikibuye hafi ya Bofre ariho nzajya ntwarira mu mujyi wa Kibuye arambwira ngo hanyuma se iyi nzu ndambwira ariko inzu twaba tuyiretse twajya duhurira hano tukishimisha mvuga ngo ko mfite ndavumbura ko mfite deplacement se ntagenza mukana n'umugenzi ntiyizira hano Mabujeferine yanze kumvangira aravuga ngo sawa baby ibintu byose bari babiduhaye kasike ebyiri twazamutse mu mugoroba nta bapolisi baba barimo benshi namushyizeho kuri moto ariko namugejeje kuri gare nyine nagombaga kugenda nanjye nkagaruka rero ibitekerezo byanjye sinzi impamvu umutima wanjye uri kuri fifi gusa naragiye ngera iwabo masanga mukuru arambwira ngo fifi araryamye arambwira ngo se ubundi uramushakira iki arambwira ngo numva ameze nk'urwaye nagira ngo amusabe amufashe gukora udusuku ngo yarambwiye ngo nzajya nkazanye mungura akantari be mukuru ahita ambwira ngo aretse nkaba njye ngukorera isuku ndambwira ngo nta kibazo mukuru yahise aseka muzi ikijya mbere ngo reka njye kuguhamagara fifi wawe da ngo wamwigize nkaho ngo ntabwo ngiye dufite mwabigize bangange mba nabazuminze buriya byose ndabizi mukuru wa fifi avuze atyo ndaseka yampamagariye fifi amaso yari yatukuye numvaga nahita muhoberera imbere ya mukuru we ariko byari ngombwa ko nikomeza nkikaruma aransuhuza ndamwikiriza ndamubwira se mpita mubwira iby'amasuku aravuga ngo sawa twavuye aho twinjira mu nzu tukinjira mu nzu nahise muterura mu kirere mubwira ngo nari ngo ndagukumbuye cyane sheri wanjye fifi ahita ambwira ngo ariko go arufa uwo byo uri kuvuga
Niwararanye n'ikimama cyawe cy'ikibonge. Unkumbuye sanga isa unkumbuye hera. Arufureka kuminjarika. Ndabwaga ngo yari kwishiri. Uzi ko twari ryamanye nka mushiki na musaza ntigeze no mukoraho. Twitiraga stories zisanzwe tu. Na mufinse mu ndamujije umugira ko munda hamere nabi. Ntacyo twakose ngaho turebye. Sibwe yahise fungura risani gashaka gukora ngo yumve. Yumva ndi ready. Wabibonye ntakigeze kiba. Ese undi fe kucyo utanyizera? Ye ntakireka mbyizere. Nagomba gusekeramo imbere. Birangije bihagomba kubikurikirana. Ndangije mubwira ibya moto. Cyano ngo efi n'imoto ntigeze mushimisha. Fayima byaramubajije bajikena arambwira ngo isereka nkubase. Ubundi kuki wakira ibintu biturutse kuri ra mugore? Ndamubwira ko bebe ihuka neza. Uriya se nigeze mubwira ko twatandukanye. None isereka nkubaze Alpha. Ubwo urumva byoheroheje cyangwa ubwo wabikomeje cyane. Niba ari amaburo wayakajije. Kubera iki Fifi? None se n'ubukeneye kwakira ibintu bye n'ibyo bintu bye na moto n'ibiki? Urumva aha uri gushaka ko mutandukana cyangwa uri gushaka ko ubwo urukundo rwanyu rushinga imisi rugashora imisi. Iyo mezi isengera nshimishije cyangwa n'imizi isharira kuri nge. None se reka nkubaze Fifi, niba mfite ibintu bye ngaho ngire inama nkore iki? None se Alpha, ubundi uguri seriye? Seriously, wamaze kubyakira none uje kumbaza? Kuki utangishije inama utarajya kwakira ibyo izo mpano si? Zizatuma muhora mwikubana. Alpha ntabwo uri seriye, igihe ibintu birambabasha. Ariko Fayima, Fifi nyumva. Ok, none reka nkore iki? Reka byite nkaho ari kredi nafashe ngiye nzajya nkora musubiza amafaranga ye. Ehe, ibyo nibikureba, Alpha aratubwira nuko. Ese Mrs. Alpha, reka nkubase, nuramukundakariye, ntunyishimire, uzishimira ndi. Urabizi urishiri wangira umugore wanjye w'ejo hazaza, kuki uri kuntera ibibazo koko? Erega Alpha, ngiye icyo nzi cyo, ni ukuri mushiri wa Everine umukunda kurusha uko unkunda. Nuko Fifi yabwiye Alpha. None si ngiye ko nta mafaranga mfite, uwo akayafite, wawe urute kumukunda. Ko yabashaka kugurira n'ibintu bihenze, ngiye nta. Oya, wibyeze kure ibintu umugore wanjye Fifi. Ni wowe nahisemo. Ibyo ndi gushaka byose n'amafaranga nshaka yose ni ukubera wowe mugore wanjye. Kandi umugore mwiza umuntu amumenya ataragera mu rugo. Impamvu ndi kuri kumwe n'uriya ni impamvu nagiye ngusobanurira. Hari icyo utazi se? None se kubyumva ni amafaranga mushakaho? Njye se uko ubizi igenda umunebwe si ndi umuntu uzi guhiga? Fifi, wanyumvishije koko waretse kumbabaza kutanyumva ko bimbabaza? Wowe wawe mu mwanya, umwanya w'umuntu yabarira ku ntoki. Uriya mugore ngiye nzamureka. Aha, ibyo nibyo nyine sinabyivangamo. Sinzi aho mwahuriye. Fayima rero Fifi yavuze atyo arimo kurira. Amarira amubunga mu maso. Ni ngombwa ko muhobera nkahita namukikira. Ubwo se nitwari twiciye muri salo nyine muhita mubwirirwa Fifi. Ko ari wowe mahitamo yanjye. Ubyumve neza. Ko ari wowe mugore nshaka gutangiza nawe famiye. Ukaba umuryango tukubaka sosiyete. Kuba izindi gushaka amafaranga wambabare ko gukama akanya kandi ukanyizera. Waretse ko mama ngomba kumubwira neza nyirizina ko nshaka kuguta amago koko. Icyo ngusaba ni kimwe, wambabare ukanyihanganira koko mugore mwiza. Sibyo. Aha, ubwo se nabikoraho iki ko ngukunda? Ngo nta gatuza mfite ko kuba nakoresha ngo nkureke. Kuba izi navuye mu byanjye. Ngaho reka nihangane. Erega nyumva neza Fifi, Fayima. Buriya se urakeka ko mu rugo uriya bamuzi? Ukeka ko se n'undi mukobwa nigeze kujyana iwacu ngo bamubone? Kuba izi se bashiki banjye ntibakuzi? Aho hari undi bazi se bakakwakira? Bakakwisanzuraho? Bibi, ni masti ngomba kujyana ku gupresenta kwa mama. Akakubona. None reka nkore ukuntu tubigenza, sibyo? Reka njye mu kazi weekend, sibyo? Njye witegure tuzajye kwa mama. Ye, okay, ndabyumvishe. Fifa vuza cyo nese mu ikintu cy'ikibizu kiremereye. Akuri ngomba gukurikira iki se ko twisanze turi ku kibuga cy'umubasha. Ari icyo kiganiro cyarangiriye. Uwo munsi yebana, twarabikurikiranye turanararana n'eso bibaho kugeza mu gitondo kandi tuba mu gipango kimwe. Mu gitondo twagombaga koga ahajya iwabo nasohokanye na ya moto. Urugendo rwo kugikiwiriraho nsigaye nkorera rwari rutangiye. Bitewe nuko nari maze rero ukwezi ndi gukoreraho kibuye. Hari amaniga twari twaramenyanye. Kandi ubibye ko nari Sharwa wawe mu modoka y'Abashinwa. Imodoka bihinga narabwiye banshakira umushoferi wo gutwara moto. Nahise nanamubonaho kujya Mverisa akayazana mu cyumweru. Njye akazi k'ubusharwa se nari kukareka. Haba mama rupurupu. Amafaranga se sinayabikaga kuri momo. Ndavuga yo ya moto. Umushoferi bari banshakiye ni umwana mwiza. Ntabwo rwose yayazaga ka Mverisa nkayashyira kuri momo. Nakomeza akazi k'Abashinwa mu muhanda. Fifi yajyaga nansura akaza tukararana agasubirayo. Ndetse mushikiwongera itike yansabye nimero ya Fifi. Nimero ndayimuha bakajya bavugana cyane. Bashatse n'uburyo bongera bagahura yewe. Ari ni rero mushikiwongi ukuri mu wundi nyine nkurikira. Amaze kubona Fifi arambwira ngo ari kugutegereje icyo washatse uyu mwana. Kira kimama cyagushukishije amafaranga. Uracyahanganira nacyo cyo kigo ukari umugore w'abandi uri Everine. Ubundi ubwire mu biki? Mushikiwongera mbwira ngo kira kigore cyo singikunda. Iyo none kubaha umugabo urumva wazakoha? Mbwira mushikiwongi Arine. Ese ari? Ubu ngubu uhita ngo ni iki mama ngo ni ikigore cy'abandi? Uzi ibintu yamfashijemo? Uzi ahantu yankuye ko ari kure? Katigeze abyitaho si ibyo byose ko ari kumfasha?
Atanciye amazi seka nari nsuzugurwa mvomesha ijerekani urabizi banyita kanyamigezi. Reka mbabwire kutamukunda ibyo ni uruhande rwanyu. Ariko kumutuka none umuntu ukiri imbere iyo ni ikosa rye murimo kunkorera. Ntago muzaho twahuvanye. Nibyo aho giye ngezaho. Ayo magambo yanyu kuvuga ibiri ni nabi giye ntaga nshimishe. Nuko Alpha yabwiye bashikibi. Mana yanje none sirika nkubase. Kwaje kudupresenta huriye wundi. Ubwo ninde ushaka muri ababiri kugiye kugusobanukirwa binaniye. Ari na bazaruf nagomba kugira mushiki wanje ngiye mu ndeki nyuma igihe kizababwira uwo nsha nzahitamo nyamara amenye barakoroze musaza Alpha ubundi kudasobanutse kuhinduranya amabara nka kamiliyoni nkurufu nagomba kuguhita nkuparini mushiki wanje kuri phone oya kuba bavuga Evelyn nabije ni ibintu bitanshimishaga Alpha aratubwira ibyabaho byose niki niki ariko Evelyn rekareka sinamuvuga nabi rwose sinanamwe murakarira ndanamwuba oya n'imyaka ye ntagari myinshi cyane ku buryo ntabana nawe ariko icyo nabonye mico ye nk'umuntu w'umugabo utekereza neza kubana nawe byangora icyambere n'amafaranga ahagije yo kumuha mfite sinshaka no kumureka dushwanye ariko nibyo byose yakoraga minjeri kancuri kancurupura ndabizi neza ko mfite umwanya mu mutima we Alpha tubwira ko afite umwanya mu mutima wa Evelyn umunsi umwe ari umutipe amamagaye wacu bugesera arangura ngo mane nagiye ku rukiko ari umutipe ribye nkubitana n'ikirego nibwo bari buburane wa mwarimu Dieudonné n'umugore we ngiye nagumye aho ngaho muri iyo sare kugira ngo numve mana yanjye hari abagabo baragoye hari n'abagabo baragoye ari umugore yihanganiye byinshi hari n'umugabo nawe yihanganiye byinshi buryo zuko tica Dieudonné nawe ari umugabo wafeke cyane ku rundi ruhande ukababarira umugore we wakumva ibyo umugore nawe ukababarira umugabo mbega bose bahuye bameze nk'ibintu by'ibirara bibiri byari byarahuriye mu nzima ne kinaga izo ndagakinisi ngase mbwira ibyo byifashe biti eh umujyama yansobanuriye byinshi cyane ngo bavuze mu rukiko urwanza rwa Evelyn n'umugabo we Tice Dieudonné uzi ko byarangiye se ngo babahaye gatanya nyine divorce byambwiye byinshi byaho ku ruhande rwanjye rero byari nk'umwambu cyari bajombye mu gituza cyanjye uti gute se none se mabuje Evelyn yigeze ambwira ko barimo urubanza rugeze kure yigeze ambwira se kwacecetse none se ko byanarangiye babahaye gatanya Evelyn yigeze ambwira ko babahaye gatanya n'umugabo we Dieudonné. Ese bwo byabaye ngombwa ko nsubiza umukobwa yise ndambwira ah byaruta none ubwo ngubwo buri wese azamenya izo ndakinisi. Ngo barabohotse niba bari barabohanye. Guhera uwo munsi rero naratuje kugira ngo ntegereze. Mabuje Evelyn azambwira ati natandukanye n'umugabo. Uzi ko umunsi washize atampamagaye ntinigeze nanyandikira n'akamisashe. Nyuma y'umwanya se sibwo ku munsi wakurikiyeho namuhamagaye tukaganira ibindi. Nanjye nigira nkaho ntabizi nyine tuganira ibindi byarambabaje cyane mu mutima naribazaga si uyu muntu burya ntaga nyizera bigeza aha no kungurira moto n'ibiki byose ariko kuko nanjye nibite bibi wanjye aywe ndavuga n'akazi ke fresh reka tubyane muko tubiryo ukabyaruye uzi kamezi atatu yashize nkominikana Evelyn nageze nanjye ndamwihorera ku mahirwe akazi k'ubusharo nabonye mu bashinwa kamaga amafaranga nkiyishyurira inzu bibi wanjye nawe nkamugurira ibintu byose akeneye ndavuga Fayima Fifi urukundo rwanjye na Fifi rero Fayima rwaragiye rurashyuha cyane ruraryoha rurasosera kweri rubu bunini nusi ariko ibyo byose sinibagirwaga Evelyn namutekerezagaho kuko buri wese afite umwihariko we ku kibuga cy'umubaje baduhaye konji y'iminsi itatu kubera iminsi mikuru abashinwa na moto yanjye nari vurumishije nyigeza mu rugo kwa mama eyi mama yashimishijwe no kumbona cyane agomba kugenda moto nkayiparika ku kabari nkabonana n'abajyama twakoranyeho mu Bugesera nabonaga ko ari ibihe byiza byo kubonana n'abo bajyama Alpha aratubwira nari mfite akantu ni njye waguze dukomeza sitori si bwo se Tice Dieudonné yaje aratunguka wari bwo uri n'umuntu utaherukaga ukabona umuntu byaramucanze imyenda yaracuye yarizingazinze mwizingazingiyeho kandi mbere yarateraga ipasi wanamureba ukabona yabaye disi nk'uwavangiye mu mutwe abonye ntari bi ndamusuhuza ndamubwira ngo ndashima Imana ko nyume ku mwuka bazima arambwira ngo ariko piti nkumeze nk'umuntu wagafashe banzungurire kamwe wanguriye ibyiri nibuka cyo gigiye mbwira ngo uvomesha amazi ngo mukene kandi iryo jambo rirambabasa Alpha aratubwira ndamubwira se umuntu w'umukene yakugurira gute nayivuze nka buraga aravuga se ubukene hari ubwo ari ubumuga ni umuntu nabo uvamo cyakabujyamo avuga yishekesha ndambwira nti ni ubumuga ese amafaranga n'aya mabuno ku buryo buri wese ayagira oh apeti nago ari kumeze ngo uja kamwe bantu wangurira n'icyuma nk'inkwera ndambwira bro nta kintu mpagaze ariko wahoge se kuzishyura ejo ku cyaka kimereye nabi ariko apeti ntugakomeze ibintu nge ndi bro wawe reka ndambwira ko nta kintu ndiho sinashatse kumenyera cyane ngo ageze ananyatakane ambwire ngo mugurire ahubwo nabwiye umujama ni ijisho mubwire ko umufatiye icyuma kimwe wari wumuguriye agende ko nabigenje bamuhaye icyo cyuma ahita anacaragenda Tice Dieudonné abakwe barasetse cyane baravuga ngo uyu nguyu umwimenyereje ariko bari bambwiye amakuru ngo ujya kwinywera ukabona rajetire ikirahure cyawe yasomyeho ngaterasiki ngo kuva umugore amwatse amutaye
n'inzu bakagabana. Ubu yabaye nk'umusasi, ibintu byose yaragurishije yarakodesha, baragabanye barapasura, no ku kazi ntiyarakigeyo agifite ayo mafaranga. Ushaka nawe ariko uzi ukuntu bimeze, no ku kazi ngo ntiyigishe. Kuva mu batandukanye n'umugore yabaye nk'umusazi, ariko ngo niko bigenda abagabo benshi batandukanye n'abagore, abagabo ngo nibo babibabariramo disi burya. Ubundi ahita avuga ariko ngo umugore we ngo numva ngo asigaye yibanira n'ikigabo ngo cy'ikibosi cy'i Kigali ngo cyo muri banki, ngo babaza Musanze. Mpita avuga Musanze, yego nyine, kuva batandukanye bagiye Musanze. Kuba ibana babigiyemo umugore yabonye ngo prive yigishaho nziza cyane, ngo yahise ajya kumukodeshereza Musanze. Na business ye hano kandi ajya yiza kuyireba y'akabari. Icyambere nari kanzi, ikindi byarambabaje ku mutima Rufa aratubwira. Byagombaga kumbabazira Giverine turabikora turaryamana. Kuki si ibyo byose atigeze abimbwira? Kugeza ubwo yimukira ni Musanze. Undi muri abo bajama rero nayo yisatanye atakarambwira. Ariko Rufa, amakuru araho ariko nawe ngo waryamanaga n'umugore w'abandi. Ngo nawe ntiworoshye. Abajama bavuze butyo nari kubahakanye se narabimereye, ndagije nanjye ndaseka. Ubwo ikiganiro kiri bukure kikazaba cyavamo ibindi, nagombaga kubasezera nk'igendera ko ari igihe waguraga bikoremo nabo. Ariko ngwije ukuri rero nshuti neza amatwi, Arafa aratubwira ati genewe narakariye mabuje Verini cyane, naketse ko yagiraga nkoreshe gusa ubusambanyi mu kwishimisha gusa nta rundi rukundo yari amfitiye. Ndavuga ngo nahisemo neza kuba narihitiyemo uyu Fayima Fifi nyine, kana ko mu gipangu kameze fresh, nta kwicuza mfite, ubuse nari kurigitiraho ubundi. Nagombaga kujya mu rugo humurira, ngera mu cyumba cyanjye ndaryama. Ubwo nafashe fone ntangira kwivuganira na Fayima Fifi wanjye. Nyuma kuvugana na Fifi nibwo numvishe umuntu aje hanze rero ngo soka wa mbwa we, ngo soka Rufa, ntiwigeze ndengaho, ngaho soka. Soka gicucu nkwemeze, uruzi ko ibyo ntazabimenya se? Ubu banabonwa n'uhagaze, ngira ngo tice dedoni yari yanywereye. Ngo wari ryamanaga n'umugore wanjye, tumye Veni Eveline anaragenda, wa mushinzi wa mbwa we. Ngaho soka niba uri umugabo, soka cyangwa inzu yanyinye basenyereho. Cya cyuma nari naguze nkabwira umuntu ngakimuhe, menyera icyo cyari kimukozeho. Ayo magambo yavugwaga na tice dedoni ari iwacu. Naratunguye ndibaza se ubundi ubu yaranshyira mu bya gahunda z'urugo rwe gute, kandi yaragiye kuburana baraduhanye gatanya. Umugore wese ko ntacyo yigeze ambwira, umugore ko yimutse inaha mu Bugesera akaba yaragiye Musanze ngo ni umugabo wa banki amushakiye prive yigishaho. Ibyo byose umugore ko ntacyo yambwiye, ubwo n'igihe wabatandukanije ra, mumbwire muri comment ya Rufa arababase. Kuki se umugabo waza kunyitendekaho, n'igihe watumye batandukana se? Byari ngombwa ko nikaruma ngiye kumva, numva mama arimo aravugana na Teacher Dieudonne. Ese Teacher ni ikihe kibazo? Kuri gusakuriza hano mu rugo rwacu se? Tice dore navuga ngo wowe mwa mukecuru ntacyo nkubaza, genda shaka uyu mwana wawe. Wigize ndigaho, wigize ngo zigusenye ingo z'abandi. Yarabyibushye karabyibushye kagenda no kuma moto kubera amafaranga y'umugore wanjye amuha. Ese mama, wowe urabona ibyo umuhungu wawe akora ari byiza? Nibyo, urabishyigikiye? Mama aramubwira ngo hoya, ndakeka ko ariko uburyo urimo kubivugamo atari ko bihagaze. Twanabigaruraho nkabaniraho nk'abantu bakuru. Wa mama wa mugore uri ku bucucu, ubundi si ubwuvuzi icyonjijijwe? Uvuze icyonjijijwe? Urabura kubwira umwana wawe ngo aricyo abagore b'abandi ngo tukabiganiraho? Ubu jyewe n'umuntu nkawe utazi no kwandika izina ryawe nakicarana nawe tuganira ibiki? Wowe ufite agaciro kuko wahagarana nanjye tukaganira. Kuva na kera ntitukuzi. Ayiwe Tice Dieudonne ko ari ibyo bigambo yaratangiye kubwira mama. Nahise nibuka kera mama njyana ku ishuri, murabyibuka abakurikiye igice cya mbere ukuntu mama yasuzuguritse kubera njyewe. Muribuka iniforume zanjye zari zaratutse, mama bakamubona, mama bakamuhamagara kubera njyewe. Uyu mushenzi agatangira gutuka mama, abwira mama ngo turakuzi ngibyo bya kera. Uyanutse nibere mu nzu, nabyihanganiye namwihoriye, ariko amaze kurenga umurongo utukura. Ibyo se nari kubyihangana nahise nsoka vuba vuba, nahise mfata Tice Dieudonne mu mashati gutya ndamukwita. Nakwihanganiye cyane ibigambo byose wavuze, nakwihanganiye none narambiwe. Wowe uri gusuzugura mama wanjye ukanamutuka? Natangiye kumukubita ingumi, mukubita n'inshyi kuko yari yananyweshye. Namukubise inshyi atangira gusaba imbabazi, namufashe mu mashati nkakubita urushyi rukaza ari ntiguza urwa kabiri ndugarurira inyuma. Mama, umubyeyi n'umubyeyi burya bareba ibintu bishobora guteza ibibazo. Yahise yitambikamo hagati, mama ahita ambwira, mwana wanjye Rufa, reka mbabare utaneza ibibazo muri uru rugo, mbarurekeraho. Reka. Mama nahise mubwira, ese mama uyu mushinzi ubundi uribura kumuhana gute? Urabona atarenze umurongo mama, ko yanutse sinamwihoreye, sibyo bigukuye mu nzu? Mugiye ngo ndi umukene wo gutwijugunka kuva na kera, undi wo kubavomera amazi ngo birangira ndyamanye n'umugore we. Mama yaransuzugura cyane ndabizi, ndakeka ko igihe cyo kugira ngo anyubahe ikigezi. Ibyo nivugaga nkamukubita urundi rushyi rw'amatama. Uzi ko namubabaza akazagenda nyubaha? Nakomeje kumukubita inshyi, arimanura yigaragaza hasi. Nyamara wa mwana we ntabwo uzi ibyo ukina nabyo. Ku mugore wanjye, wowe uri muto jye nzakugirira nabi, ntabwo wankubita gutyo mfatiranye kuko nimwereye akantu. Nzakugirayo njye ukankubita, kazi ugasanga we nibereye kukankubita. Njye nakomeje kumufata amaboko gutya nkajya mureba nkumva namukubita ingumi.
mwumva mugiriye impuhwe gusa. Mama ubwo yari yirutse ahita ajya guhamagara umuturanyi. Ni umugabo ukuze yahamagaye aza yiruka. Uwo mugabo yahise amfata rames. Nari mfite umushinge mwinshi cyane ndavuga muze wanditse. Uyu yaje kudutera no mu rugo kuduteza akajagari. Waretse nkamuhata isomo. Ko numva no kwigisha ngo byasigaye byaramunaniye. Urashaka kunyica, urashaka kunyica. Untwara umugore unankubite. Uwe narakubashye ngo ufate nka petit frère. Noneho nanyihindutse. None se reka nkubaze. Niba uri ari icyo kirego ufite. Ukaba ufite n'ibihamya k'ibyo wabisubiramo jya mu babishinzwe ujye kundeka. Niba uzi ko mbana n'umugore wawe uzaze utuke gitumo hari icyo si ibyo ngibyo urantari kuva mu menyo urantari utatumye n'ifumbi mu menyo kubera inshyu nkubisi genda kuze ngiye ntuzi icyo ndi cyo ndi umuntu ukomeye ngiye na retiransi ngiye ushobora kumbona nk'umuntu usanzwe ngiye nka gufunga nka guhezamo ngiye ndi umuntu ukomeye ni uko utanze gusa atangira kwirarira gutyo hari abantu basinda ngo bakirarira ibintu nk'ibyo ngiye naguhemukira baranzi ibyo bivuze ariko urimo kangana akangata agenda yari yari akavumbi akari gasenye mama rero n'uwo muzehe baranyicaje batangira kumbwira amagambo muzehe umunyazongi arambwira mwana wanjye arufu ni ubwa mbere mbonye urwana n'abashini bagenzuye nimwigize mu rwanda sinigeze nakubona uterana n'umuntu amagambo ubundi byaje biti umuze yamaze kumbwira ibyo byose nagombaga kubimusobanura ku bintu byatangiye mubwira ukuntu yamereyeho namwihoreye agatangira no gutuka mama ndavuga ngo jyewe narahire ko nta muntu uzansebereza mama akamusebya noneho nanjye mpari mwana wanjye rero kuri ntushyi habaho kwikakaza no kwiyoroshya uzi ko hari abantu bagenda kuri ukamubona agenda kandi ari igisensegeri uzi ko ushobora kutubona tugenda mu muhanda ukagira ngo turi abantu bafatika naho turimo turiyahura muri ubuzima bwe urabubona uti uriya urabona atarimo kwiyahura wowe uriya afite ibibazo nubwo wenda hari ibyo yiteye nibyo umugore yamuteje twese turabizi naha ariko uriya ni umuntu ni umunyabibazo wigendera uriya uzi ko ushobora kumukubita urushyi gusa agahita kugwa mu biganza ibyo wajya kubisobanura si imbere ya leta reka muzegeye igihe narakera niyo mujinya gutera umujinya ibyo ndabizi amaraso ya gisore uba wumva wahita ingumu yigendera mu kiganza ukihanira ariko ni kosa rikomeye umwana wanjye uriya kuva atandukanye n'umugore yabaye nk'umusazi neza neza noneho ese reka kwanza nkubanze nkubaze ikibazo arufa ubundi wowe hagati yawe n'umugore w'uriya mutica hari ikijya mbere nkabire yavugaga hari ikibyihishe inyuma udakeka ko ari we ubivuga gusa hano bugesera hose hano mu isantire barabihwihwisa barabivuga arufa kuri umuhungu wacu wakuze witonda umugore w'abandi hari ikijya mbere hagati yawe na Eveline muzehe wanjye ngiye ibyo ntabwo njya mbigenderamo ariko reka reka metresi uriya nta kintu kiraba akaba yakitwa sheri wanjye reka reka yewe nabafashaga mu kazi gatandukanye nko kubavomera n'ikintu ko twamenyeranye n'igihe akabari ke kahindaga hano urabizi ko ari igihe wari nk'umu bodyguard w'akabari ibyo kandi udakeka ko ari umugore w'abinyibwiraga na tica ubwo yarazaga akabinsaba nahariye mu magambo ye wabyumvaga avuga ko umuntu abavomeraga ngo ari rwo rwego narindiho urabizi rero nyuma yaho nibwo tica mwe ngo ujye muherekereza umugore nijoro n'umugore arabinsaba basoje akazi afunze akabari mu masaha 5 z'ijoro nasangaye igihe biranyumije kubaza kuvuga ngo nijye watumye umugore wa muta arufa rero umuhungu wacu niba ibyo bintu urimo kubikora umenye ko ibyo bintu atari byo ikintu ugomba kumenya buriya bariya bari barasezeranye amapingu y'ubuzima none se muzina bari barasezeranye ntibatandukanye se ese nigere kuza kumubaza arufa agabanya amashagaka uri umuhungu uri umugabo urimo urakura ngo ubibone ibyo ubona ntabwo ari ibindi ntabwo ari ama etaje yo mu mujyi ibi nkubwira umugore uramuzi ariko ibindi kukubwira uzabimenya wabona utarabimenya umugore arababaza umugore mwasezeranye ukamujyana ukamwereka imiryango mugasezerana urakeka ko se niyo mutandukanye burya bavuye mu mutima wawe nta gutandukana kubaho hagati y'abantu basezeranye niba kakubeshye burya mu mutima aba akirimo nubwo urushaka rwazamo ibibazo uriya yagiye kumusaba aramukwa ibyo bikoze kuko yari yamukunze nubona rero umugabo agejeje ku rwego rwo kujyana umugore mu miryango akamushaka akamwemeza kubana mu rugo rwe burya ntibazakubeshya bari mu mutima we aba yamukunze rero reka nkubwire ibyo uzagerageza gukorana n'uriya mugore nubwo batandukanye burya urimo gutangiza intambara itazarangira hagati yawe n'uriya mugabo kandi ni intambara zo kwihorera ariko muzengeho umugore we ntabwo aribyo mufite ibyo wabimbwiye nabyumvise kandi nakwizeye musore wanjye ariko umenye ko hano bugesera yose nta cyizere bagufitiye abantu bose bavuga ko mwikubanagaho n'umugore wa tica n'ibimenyetso bifatika banabisubiramo barabizi neza kariya kabari ke ntimwifungiranagamo abantu se babaga bagiye ntibagaraga inyuma byose barabyumvaga n'ibyo mwaganiraga nimwatumikanaga za burusheti se waba udahari umugore ngo kurya ngo akanitegereza kugeza uje za burusheti akagutegereza ngo uze musangire hari byinshi bivugwa by'urukundo mwanyuzemo we n'umugore w'uriya mugabo urukundo ntirwihishira urukundo ni nk'inkorora inkorora yihisha ariko ikagutamasa n'urukundo ni uko mwana
Muzi ariko ibyo ngibyo baranambeshyira ntagari byo arufa ratubwira. Erega musore arufa uwo muco ntagari mwiza ntanubwo ari ubugabo ntanubwo ari ubutwari burimo kukujyaho wirata. Icyo ku musore kiri muto ni igisebo. Umugore w'abandi mama wawe uziko bamuvuga cyane bakamuvuga mama wawe bakamuvuga. Hanyuma usore w'umugore ntaza hano wa teacher aje kumureba abantu bose bakabivuga bakabisubiramo. Hanyuma rero wa musore we arufa kugira ngo abantu bamenye ko ibi bivugwa atari byo uri Everine umugore w'abandi atari washiri wawe. Wazanye umushiri wawe kukuze abantu bakamumenya. Aho ngaho uzaba urambuye amaboko avuga uti dore murebye ndayamanitse. Ah, uzi ko ibyo muzi yarambwiye nabitekereje wa mugani nkabona ari byo. Mama Noyes avuga ariko ibyo uri kukubwira mwana wa niko bimeze nibyo. Niba ufite umufiyansi cyangwa umukunzi wamuzanye. Nise mbwira mama, mama nta kibazo kabisa nisaba ngiye nzamuzana. Muze munyazongeye na mama. Baganiriye umwanya muremure. Ndetse ibyo byose byari icyo kirego cyanjye kindiho. Atica na kavuyateje n'uburyo mu bugesera bwose muri mwisantire. Abantu babisi by'umugore wa Tica. Tica gari nk'umusitari muri bugesera hose bitewe no kumwa n'iki no guhinduranya situation no kwigisha abana baho. Urumva baramuzi rero. Umuntu wese n'umugore bigisha urumva babayoberwa. Kewe rero nari nsobanukiye ibyo bavuze. Nahise njye mu cyumba mfata fone yanjye nohereza message Fayima Fifi. Nabwira Sheri nukanguka nubyo kwita umpamagara ndagukeneye. Nibwo maze kohereza iyo message rero nanjye nahise njyamo. Nabanje gutekereza ese ubu bizarangiriraho ibyanjye na Madamu Mabujeverinira. Natekereje ese ubu muhamagare yagira icyo mvugana nawe. Nibuka ko bambwiye ko abana n'aba mugabo wo muri banki ababa bari kumwe inshuro nyinshi afite imodoka kuyatsagira Musanze rwose akirareyo n'ibintu byoroshye. Ubu se bari kumwe gusa namuhamagara gutera. Nagombaga kwiryamira bukeye Fifi yagombaga kumuhamagara kuri phone. Narambwiye bibi uyu munsi ufite umwanyara ngiye kuza Musanze kugufata ndakuzana no kwa mama kwerekana. Fifi arambwira ngo umwanya ariko genda ufite nta kibazo. Nkubwije ukuri ku ruhande rwa Fifi ibyo bintu byaramushishije cyane. Ahita ambwira none se Sheri ngiye urumva nawe iwacu nk'umuntu warezwe nkazi mboko mama wana n'ikintu muzaniye. Ubwo se mama wenda muzanire iki? Ndambwira hano wowe ntugire ikibazo tuza genda nje ndagufata kuri moto. Nakubye phone ndavuga iki nicyo giyereka mpamagara Mabu Jeverine. Ndahamagara iracika ntiyayifata nongera ndahamagara. Aranyita arambwira amakuru yanyu ndamubwira ni meza. Amakuru y'iminsi ni meza. Ese ubundi ninde turi kuvugana? Nari kanze ndaseka ndambwira njyewe ntabwo wamenye koko nijwi ntaryo uzi niba na nimero ntayo. Njyewe ndarufa. Ese niwe warufa amakuru y'iminsi ra? Nabuze phone nimero yawe nari nzimwe ya mbere. None narafashe mu mutwe. Mbitese ndambwira ariko shenda ku minsi yu cyane. Ndashaka kuzahana uri giye nka kubona. Arambwira ngo ha njye ndahara ariko urihe? Ndi Musanze. Nshaka ukuntu natsa moto nze nkurebe se. Oya turabanza tubitegure. Ndamubwira yeye okay. Erega rufa mbere yo kukupa ubuzima bwanjye bwarahindutse cyane nsigaye mbaye ubuzima bugoye. Uzi kubona nashiriwe kubera amadeni menshi. Ahubwo mutaba nugira icyo ubona jya unanyibuka nanjye. Arambwiye yeye ntari bi ubuzima habaho kuzamuka no kumanuka. Abatazi ubuzima nibo baba bazi ko nyine ubuzima buhora buzamuka. Nibwo twaganiriye arambwira ngo yabonye gatanya divorce ngo yarimutse ngo ntagishaka kuba mu bugesera cyane ngo amutere stress. Ngo yabuze umwanya wo kubinsobanurira no kubimbwira. Ibyo se gena n'ibyitoyeho cyane twarasezeranyeho ndamusezera. Arambwira ngo ariko niba mfite ngo nka 20k ngo mwoherereze ngo ntayo kurya afite. Ah nahise nibaza uyu ngo ashobora kuri kugira ngo amenjerike namenye ibijya mbere. Ntafite shiri se. Shiri wese so umunyamabanki. Narambwiye he fresh ndajenye kohererereze tu. Umuntu agabanyije ubundi baragurishije. Jewe nge nawe sha ntago namwe 2020 kabisa gena nawe twaturutse kuri. Yamfashije byinshi yankoreye byinshi ahubwo biremye naremereye. Yaransabye Veni namwereje 30,000. Abo Jeverine yanyeretse ko arimo kunshimira cyane aranshimira. Narabyutse ndoga mama musigira amafaranga yo gukoresha ndambwira ngo ndagiye. Nge nari ngiye kujya kuzana Fayima Fifi. Mama arambwira ngo sawa. Nsohotse mpita nkubitana na sister wanjye Arine. Arine yaravuye gucuruza naracuruza mu masoko. Acuruza ibintu by'amadepo nawe by'imyaka. Ndamusezerana ubwo moto nari nyakije. Ngiye Musanze mugenda ari mu nzira nahamagaye Fifi nabwo ntiduhurire hafi ya gare. Arambwira ngo yamaze kwitegura ngo sawa ngo sawa. Nanogombaga guhita inongera nka kubita full tank ajya kuri moto shuri wanjye. Nagomba kugaruka rero mu Bugesera. Nibwo twasanze batetse biteguye bakiri Fifi neza cyane. Yari yambaye ikanzu nziza idoze indodano igitenge nziza cyane ariko igitenge kizimubereye kweri. Ameze nka bamwe ngo ni ba Madamu Samaki. Hejuru yitandiye ubona ari ibintu bimubereye kweri. Sakoshi n'udukweto. Udukweto tujyanye n'icyo gikanzu y'igitenge yari yambaye. Sister Arine. Eh nawe yarakiye cyane isa hobera. Fifi ukagira ngo basanzwe baziranye. Ngo karibu ngo umuzungu wacu ngo arahageze. Ngo ngwino cyane rero.
nguraka ibyo bakugura baziyo bahuye bwa mbere bameze nk'iryageze kuryaryana nyine buri wese ashimugize undi ngumusatsi wawe ngo dore ngo dore ndavuga ibi wagusize neza ngo ferining wiki undi ntashimo ibyundi ngo musaza nje bajya bavuga ngo ntazi gutereta ngo ngaho reba gore yobugisira yose arundi musoro umurusha umukobwa mwiza nkawe ngo nakomenye ari isi yose ngo nta muntu umurusha shire mwisi ngo karibu fifi wacu nizi nabari barimenye kare kwese twisanze duseka rero arabona bazi kurya je mu cyongerini nayo yarazi kwakira abashyitsi kweri twageze muri salo kubwo amahirwe retitia yamaze kugura intebe zo muri salo hasi bashyizemo makara muri salo hejuru arimo amarangeti amarangi barayasize amadirishya barayahindiye bashyiramo yagezweho arimo ibya aluminium wabonaga mu rugo hasa neza cyane kweri ari mushicyongere titya nyine wahakose mushicyongere ni rero yahise ahamagara bamamudogo bamujyomba ahamagara n'abashube bashuti be nyine bahamagaye n'abaturanye ngo bazabone ngo sheri wanjye ngo naje kumwerekana bose bari bahageze nyine mbega fifi bamwakiri neza cyane nk'umwamikazi abona barabamuzaniye ibitenge arabamuzaniye imyenda bazadodeshemo amamudogo muzanira amakanzu meza ntibari nero yahise babwira bataye yasimbizi muri ako kanya narishimye cyane ariko twibuke ko ifi nawe yari yazanye umwitero n'umukenyero wabo byiza cyane nk'ibitenge yabizaniye mama Alpha aratubwira ati ngiye narashimye cyane pe nabonaga ari ibintu byiza cyane biri kuba mbega iyi nkoko wari bazibaze ngo isake eshatu atetse n'umuceri n'amasote amafanta wari wazanye ikazi abyeri ivanze nyine mitsingi na za primusi na skoro bitewe n'akantu uri bumwe genera abasiziyeho gato mbabwira ko ngiye ku isantere kwisuhuriza abajyamo nibwo shiro ngiye sigaranye n'abasisita nyine n'abandi nk'abo mu rugo nigera ku gasima kuri bare batambwira ngo ayiwe ngo twabyumvishe amakuru yose ko wateruye wazanye umugore ariko kutadutunimiye Alpha aratubwira ati narasetse narabwiye ngo imbirimo ndimo ndabikurikirana hari abantu boroshya n'ubuzima ku buryo gushaka se abo mu basilamu mupfa kwiba umuceri gusa bakaza bakabafungisha indoa mukajyana ibaruwa irimo make hari ikindi se hari igihe biba byoroshye numvaga gushaka bitazangora umucuti wanjye umwe aravuga ngo se uzamuza nina aravuga ngo ariko niba ari umuyisilamu kazi ngo byakoroha ngo ntibakomeze ubuzima wahita ufatiraho ntarasubizana agiye kubonamo na sisita wanjye Aline na fifi baje aho ngaho mu isantere hafi yo kuri iyo bare umwe mu bakuba yaramuramubonye ngo uyu ngo nuriya se narasize ndavuga ngo yego ubu ndahita avuga ngo uyu n'izubaraho gato baramugutwara ngo ni akazi kawe ubu ushaka umugore mwiza cyane ibyo biba byoroshye si stress mu zindi ngo urarudasinziriye ngo ugira vuba umukure mu nzira umutere n'indahuko ndetse ko ari mwiza cyane ngiye narasize cyane ku gasima abatipe banyuzuzamo ubuginga nanjye buranyuzura Alpha aratubwira ati nise njye kureba mu byumba ndamubwira aravuga ngo reka dushake ibaruwa nkeya indoa uburiya niba ari umusira mu bizoro nibwo nagarukanye na mugihombo turi kugaruka mu rugo numva umuntu aramamagaye Alpha yari ndese yari umucuti wanjye nababwiye umwe twiganye primeri umwe wari watsinze cya cyitwa Clement umwana wa bosi twenukanaga namusuhuje nishimye cyane Alpha aratubwira yasuhuje mugihombo arambaza mugannye se mugihombo aramubwira ngo ibaruwa gusa abwo se neza 200 ngisuka n'ibiki byose bya kinyarwanda byo kujyana ngo tugende kubifata ku iduka rya muzehe ngo niyo baro turahita tuyifunga abwiye Clement ariko Clement wareka ibyo turabifite turabikora arambwira ko ikibazo ufite ni ikihe ngo nkwemereye kugutwerera ibyo bintu byose ikibazo ufite ni ikihe Alpha ese ubundi ntucyuba mbere kwanyu waka ikishongiye mbere igihe nyihagararira nyibera umuterankunga mugire Clement yambwiraga ibyo mucuti wange umwe twiganye mu bakiri nibwo nasetse Alpha aratubwira mugihombo nawe araseka avuga ngo shongoreka yahagararire nibwo twaratambitse nitwanaherukanaga tunaganira na Clement tugera ku gipangu cyaho igiporoteyi kinini tuhasanga se yari afite inka nyinshi za kizungu ku ruhande rwo hirya ariko hari intoki nyine ku buryo bitazana akajagari mu rugo muzehe ise niho yari yibereye muzehe mbonye arambwira ngo iyi ngarufa ngumize ute ndamubwira ngo ameze neza amuze arishima amakuru y'iminsi nimeza muzehe wanjye ese ubu urimo urakora akazi nyabaki muri iyi minsi ndamusobanurira arambwira ngo ibyo ni byiza ngo ibyo ni byiza byuzu turebe hano ni iwanyu urisanga ndamushimira Clement rero nibwo yahise yitambika abwira se ngo dadi Alpha arashaka kuzana umugore umwemere ko ibaruwa turi buyifungemo 200 ibindi byose azabifata ku iduka isuka n'ibiki n'ibiki bya kinyarwanda arashaka kubijyana iwabo w'umukobwa i Musanze muzehe yabaye nk'uwikanga avugirije ngo nibyo se ngo nibyo ngo korasha ngo kora uri umugabo ndakwemeye nibwo rero Clement yahise avuga muzehe urabivugaho iki se abaza se si twe tugomba kubihagararira ikirori tukamushyingira yewe ikibazo Clement yabajije se aho humve neza ntago nari nyumvishe neza muzehe aravuga ngo nibyo ahubwo ngo nibyo urakose gufungura iduka ryo gufungura iduka mukuremo ibintu byose bikenewe Clement aravuga ngo yego nge nari ndimo gushimira muzehe akambwira ngo ibyo ngo nta kibazo ngo ni umwana wawe mu rugo ambaza nsigaye nkorera ni umugore w'iwabo ndamusobanurira arikiriza ibikoresho byose bari babikuye mu iduka amasuka abiri ibiki ibikoresho byose bajyana nyine mu misango n'ikibindi n'ibiki
n'igisabo. Twarashimiye ibintu tugira tubipakiye turagenda tugera mu rugo. Mama sinzo yari yakuye amakuru, yari yarakaye. Yarakaye, nabuze icyarakajemo. Mama arimo kuhira inyuma mu kabirima k'igikoni. Arambwira iyi myoso. Ndambwira mbese mama ni ibiki bijya mbere? Arufa, ibyo bintu bisubizaho ikuye. Gira vuba naranabyibagirwa. Ntabwo nshaka ugiye mu nyinishi. Ibyo mvuze kandi tuhindukira usubize ibyo nabikuye vuba bishoboka. Ibyo bivuganye nande kujya gufata ibyo byose? Ninde mwabyemeranijeho umwanzuro mwafashe muti? Ibyo nibyo uri gukora? Ngende mama wawe urumva Rufa wanesheje umutwe cyane wakubwiye ko giye nakiriye ibitekerezo byawe byose namaze kubivivura? Ninde nge sindabyesha umugisha? Mbabarire, mbabarire umuntu w'ubucucu, mbabarire, mbabarire. Nakora amahano. Subiza ibyo bintu bikuye. Mana yanjye, nagombaga kwikanga. Ese mama, ni ibiki koko ibi ngibi mukagira Imana? Ese umuntu uhinduka mu kanya gato nk'igicu? Ko yari yishimye se? Si wowe tekeye umushyitsira? Babaze rusake eshatu zose. Ndetse kugerayo kuri iyo saha yumvaga ngo Fifi ari hisinze aho yari ari. Ese mama, ko yakiriye Fifi neza? Kuki yarakaye? Fifi sari. Ubuse mama, ko yabyigeje umutima n'iki cyamuteye kurakara? Nagombaga kubyibazaho ndetse mbasamo. Nibwo Clément rero wa mucuti wanjye wa primaire nyine wo mu bakiriye yisabazamo. Mama ariko nturakare cyane kugeza bene ako kageni. Wa mwana wumbabarire, ntago se uburyo ndesemo uyu mwana nibyo nanyusemo. Wumbabarire uceceke. Wumbabarire ntunyubahwe. Ese reka nkubaze. Papa wahera he gutanga ibi bintu abitanga nkande? Ibi se nibiki bifite agaciro nyagaki nyabaki? Musaza wanjye arabimbwiye. Nasoni. Nta bufasha nkeneye, nta bufasha buturutse kwa papa wawe nkeneye. Uranyumva? Ibyo nanyusemo ni byinshi. Je byaranchance. Ese mama, impamvu byagomba kuncanga? Icyo adashaka ni uko nshakana na Fifi Fayima cyangwa n'ibi bintu biturutse iwabo wa Krema. Ubufasha adashaka se kwa se. Krema itavuga ariko gihe n'igihe wari umuhaye ibi bintu. Twabanye neza, twariganye, n'inshuti yanjye. Twanyuze muri byinshi, arubaha, yaradufashaga mu rugo byinshi. No mu rugo akazi kose baramutumaga akaza akadufasha. Akazi ka muzi yarakamufashije, muziye kuba agize icyo twatanga. Mwabyakira mama, nta kibazo. N'inshuti. Ese niko byari bimeze? Kagire inkuru. Yari umukozi w'iwanyu se yari igiki? Ngo yabafashaga akazi. Nta kindi kinshi inyuma y'ibyo ni ukubafasha akazi gusa. Umwana wanjye yari umukozi wa so. Uzi ko mama igihe yavugaga ibyo Arufa aratubwira ati amarira yari yamubuze mu maso. Nahise negera mama ndamuhobera. Ko nari nzi ibye mbere se n'igituma mama ari kurira ndamubaza. Ese mama, kuki udashaka Fifi? Ko wamwakire neza mwari mwatwiteguye mukanamutekera byagenderangiye bite? Mama arambwira, mwana wanjye Arufa, njye nta kibazo mfitanye n'umwana w'abandi. Uriya n'umuziranenge, umwana w'abandi arubaha, afite ikinyabupfura. Ni n'umukobwa mwiza. Ikibazo njye mfite nta bintu byo kumuzidara inkeneye. Urabyakira nkande? Uriya ni so wanyu ni igiki? Abiguhe mu buhe buryo izo muhera? Uriya ntago yakagushyingiye. Ntabyo nshaka uriya so kugushyingira. Iso yarapfuye, urabyumva? Mbwira mama, ni mama saho. Ariko Clément nshuti yanjye niwe wabimpaye, ntago ari se. Mama rega ni inshuti, ntubikore gutyo. Urwango ntacyo rumara. None se mama, kuki uri kuvuga nabi muzidari? Icyo yaguhemukiyeho? None se ubu Clément si umuvandimwe, ntiyabifata nabi? Arufa aragira ati nagerageje kubisobanura mama, ariko wapi maranga aratsemba. Nibwo rero Clément yambwiye ngo ariko Arufa, mama buriya afite impamvu ze. Ibi bintu reka mbisubizeho. Iyo nkubwije kuri rero Arufa aragira ati genda numvishe ari ibintu bitanshimishije kweri. Nagombaga guherekeza umucuti wanjye Clément. Turi mu nzira, nagomba kwihuhura, nsaba imbabazi cyane Clément. Clément aranyumva, arambwira ariko peti, aba ni ababyeyi, ni abantu bakuze. Birashoboka ko hari ikintu cyaba kiri inyuma ya rido twe tutazi. Ariko Musa, utuze wikarome, ntunabyegereze umutima. Ndavuga ngo ntaribyo. Njye narambwiye jyewe ibi bintu, aya masuka, n'iki gisabo, n'ibi bindi by'umuco, ndabifata. Naba mbijyanye kwa mucuti wanjye, nzabikoresha nyuma nitugerayo. Ibyo nzajyana ntabwo najya kubihindura. Mucuti wanjye Clément aravuga ngo sawa, Arufa aratubwira. Aho ngaho ni sawa cyane, chance duhana chance. Clément arambwira ariko se ubundi Arufa, ntufite ikibanza? Ndavuga ngo yego. Ntiwagihawe se n'umuryango uhakina ikirare mu mujyi? Ndavuga ngo yego. Hari n'ikindi kibanza ndimo gukurikirana Musanze? Arambwira ngo ariko hano ibintu by'ubwubatsi biracyaciriritse. Biramera nko mu mujyi rwagati muri Kigali. Kandi aha niho izazaza n'ikibuga cy'indege. Wagatangiye ukacyubaka. Nasubije Clément arungira inama gutyo, ndabwira ngo bro ntari binzabigenza gutyo. Bakubaka n'ibyumba bibiri na saro, urumva? Gusa umwana w'abandi uzajya kumushyira mu mago ntanze ufite. Mushobora no guteganya mukaza kwibera inaha mukaza. Yewe ndi kwiga muri kaminuza, ndimo ndasoza no kubaka, nindangiza. Uzahita mba mu nzu yanjye, ntabwo nzaba kwa Viye. Nagomba gusubiza mushuti wanjye Clément ngo icyo gitekerezo ni cyiza, ndikiriza rwose, numva ni sawa, nzahita mbikora. Twabivuganyeho
turasezerana nawe na mucuti wanjye Krema hari umujyo wanjye nabwo muri kujya kureba nkasigaye ayo masuka n'ibyo bisabo n'ibindi byose byo bajyana mu gusaba. Nagombaga gusubira mu rugo ariko mama nari namurakaje. Ndetse mama nasanze ari kumwe na mushiki wanjye Aline bari kumwe kandi na sheri wanjye nyine Fahima Fifi bari kuganira. Muri ako kanya se byari sangahe saa moya n'iminota. Ibiryo byaraje turarya dukomeza story. Mushiki wanjye Aline anyereza message numvira soni. Ngo tujye kuvuganira inyuma. Mama aravuga ngo ibindi bintu byose byo muzaze zitwaza bikeneye kujyana iwabo uyu mukobwa ngo yabitumyeho. Ngo birahari ngo bamujye mbabasage. Mpita mvuga se mu kuki babyanze. Iriya bintu navanye kwa muzehe iwabo wa Krema. Mushiki wanjye Aline aravuga ngo ibyo byo simbizi ngo nabajije. Mama ntacyo bivuzeho. Ndamubwira ese Fifi na Fahima ntakintu yamenyera. Aravuga ngo Aline arambwira ngo oya ngahubwo hari ikintu twavumbuye. Kwa ikintu nabonye ugiye kururiya mushiri wawe ngarimo araciragura ngo kandi ngarimo ararya amakara akaryo na kondo ese ukukeka aburi ahagaze neza ra guhagarara neza se gutiko ntagusobanukiwe buriya ngiye ndimo ndabibona muramukazi wanjye aratwite ndavuga ngo ye yabikubwiye se ndakumbwira se gihe urabona ndi umwana urabona ntahise mbibona kubakiye mu maso kuri rero ndatwite ndavuga ngo mana yanjye reka byo bintu noneho tubyihutishe nyivuga gutyo ari ne tambira ngo mushikyonje retitia uyohereje amafaranga 300,000 bona mu gihumbi hari ari buguhe ngo 300,000 ngo na mama hari 200,000 yakomyeho nange ndaguha 2,500 ufite angahe mushikyonje ari namba jesi sifite 250,000 ra numvaga ngomba kuyongera nari naguze ikibanza ndimo kurangiza kukishyura mushikyonje ari ne tavuga nuriba sherewe nagenda nagira iwabo icyumweru akigerayo natwe tuzahita tugenda tuzajya iwabo nyine ndashimira mushikyonje ari ne murakoze cyane kumba hafarini namushiki wanjye Titie mba hafi cyane ndabakunda byari ngombwa ko muri rumu mfata telefone nkahamagara umucuti wanjye uri Musanze uru ni nagomba kumubwira ibintu byose uko bihagaze mapu ko zishushanishe ayo ya mucuti wanjye giye ngero yarishimye cyane ndetse arambwira ngo bamujyumbe nibazamuka azamufata ni uzamujyana iwabo nyine wa Fifi ndetse isambwira ko na nyina ariyo maze kuvuga mva Fifi aramamagaye ndamwitaba ese mbaza ese Arufa kuri kuvugira hanze kuri fone muravugana nande ko wabigize nkibanga nahise mpobera Fifi nyine Fahima si bibi uramfuhira kwaritse ibintu nk'ibyo arambwira none se kuri kuzenguruka umeze nk'uri kumunga amasako yagiye uzi ko mama ari mu rugo nakabaye ndarinda ntashye ndabwira bibi ntago ngiye ndimo kuguhunga no kukwitsimba hari ibintu ndimo gushyira ku murongo byose nari ndi kubyirukamo bikurikira we ntago uri butahe ubu ngubu amaze kuba umugore wanjye ehe Arufa ubwo ushatse kuvuga iki wajye ureka imikino ariko ibyo mvuze ntago byumvishe Fifi ejo wowe uzaguma hano ba mujyumba bazagenda bazajya kuvuga aho uherereye bajye bamere nk'abagiye kwireka niwe umuco ayiwe Fifi yarabaye nkuvangiwe mu rugo ko nakina nababwiye ko byaba bitunguranye nagomba kumaza se Fahima Fifi urankunda cyangwa uranyanga ntaguhunda ngiye mbwira washakaga kunyinjiraho gusuka igendera ntaguhunda cyangwa nta wundi mugambi wari umfiteho nabazaga Fifi gutyo ayo magambo n'umuntu abakobwa bayabwira umuhungu ruko Fifi yanshushe oya mbwira niba utarashakaga ko tuzashakana ngo tubane sitani nuko ushaka kunyinisha gusuka ndee ukigende ari Karufa urumva utarimo kuhutisha ibintu cyane wiyubirebye ngihutisha gute igihe twavuganiye ko nzagushaka ni vuba cyangwa none se ubigiye siki Arufa ariko nge ntago ndabyizera narasetse bitamuhobera neza ndamwigereza ndamubwira bibi banzu nyumfi isundika ngoze Fifi ubundi minsi yawe heruka kuyibona ryari ye iki ndamaze so kuyikanze kubera iki Yewe, samugano bamenze biri ntashize nuko Fifi yavuze. Arufa aratugira. None se amezi biri ntashize ubwo nibyigeze unabyibazaho. Erega nje ndi babandi nshobora kuba ndi babandi bitiregiriye nshobora kuba n'ukwezi kurengaho. Wenda nikanga ahubwo nikanze kubona n'ukundi kwezi kwari kwikubise. Ubwo mise nikanga ahubwo ni ibibazo. Ngwino tugende. Naramufashe mugenda mu cyumba cyanjye. Ahasi pavement ni sima ariko hari umukeka. Harimo igitanda cyiza na matora. Ibi ni mushiki wanjye wabimpaye kugira ngo nyine umushyitsi naza tutazahasebera. Narambwiye ntigereza hano ndasa namwambuye fone njya kugura igipimo nagarukanye ni kopo arimo hajya kwihagarika tuzyumbamo cya gipimo mu rugo nyine ubwo nyine ngo twatangiye igice cya mbere mbikubwira hari aho mu mashanyarazi y'imirasire haba habona igipimo rero cyagarutse kiri 200 kitubwira ko atwiti giye byaranshimishije we yacitse intege maze gukaraba intoki no gukaraba nyine nibwo twasubiye mu cyumba ndamubwira urabibona ibi bintu rero bikwiye kwihutishwa uri muravuga ngo umuntu abyihutisha ariko niko bimeze umuntu ugukunda wese akwiye kwihutisha ibintu nk'ibi wowe ngomba kubyihutisha ukaba umugore wanjye nyirizina byemewe n'imiryango Fifi ntago ari wa mukobwa hise uzana ibintu by'amagambo oya yararyamye uwo munsi nigeze ashaka no kubikurikirana n'uburyo bikunda umunsi wakurikiyeho baragiye bamujyumba baruni n'abandi bajya iwabo rero bagombaga kujyayo bakajya kuvuga icyo wagenze ayiwe dore mama Fifi uko yabakiriye ngo mugize ngo iki wowe ni ndese ushaka kwitwara umwana wanjye ngarashaka kumushaka
ibyo mwabisubiramo ngo muvuze ngo iki mama Fifi avuze atyo uru ni mucyita ngiye tuvuga ngo Sarufa se wa musore akodeshaga hano nyine umuturanye ni ushaka gushaka gutwara umukobwa wawe nibwo mama Fifi yishimyose yisirika mbabazi uwa Rufa ntagira umugore gusa umukobwa wanjye giye mwaje kumugira umugore wa kabiri umwana wanjye yabuze iki se ninde nkorera se uriya nirirwa gano muri iriya nzu ye afite wa mugore we wazaga bakirirwa na bakamara n'iminsi none ngo arashaka ngo ajye n'umwana wanjye se byari ngombwa ko runi ahita abwira mama wa Fifi aramubwira ngo arega mama uriya baratandukanye kera ubu ngubu Rufa akunda umwana wawe cyane nako bari kundanira ndetse icyo ugomba kumenya wa mukobwa wawe ngo baratwite mama Fifi yari kanze Rufa ayiwe byese ni ukiri kongera arufase ku Rwanda ko bamwirukanye umwana wanjye yazamuye iki yabasha gutunga umugore n'umwana ukurena uri uko namubonye oya uriya agiye muhaye umwana wanjye ni nk'umwana wanjye reka nta kintu icyo ari cyo cyose nakira nta kintu nkeneye giturutse mu miryango yanyu murambabarije asone mujye gufatira n'abaturage hirya icyo nyine ahubwo umwana wanjye agaru cyane uvuba huko byari ngombwa ko batangira kwinginga bamujyomba rero na baruni binginga nyina wa Fifi na Fifi si yagombaga kwemerera reka bamukoreye iyo medabagira kumuhagira umunzi umwana wanjye ndamukeneye niwe nkorera nta kiyamburanye ngahubwo ndabajyana polisi niwe mutabishye bakomeza kwinginga aravuga ngo mwumvire hano mbahaye uyu munsi ejo umwana wanjye azaba yagezaho bitari ibyo utazavuga ko ntababuriye iki ibizababaho yari ngombwa ko rero bagaruka ndetse na runi barazanye naho kazanyatwe kirere yarashyaga banze kuduhamagara no kuri telefone ibyajyaga mbere ntitwari tubizi nta makuru twari dufite ariko nyine Fifi yari afite impungenge nyinshi ibyo bajyanye ngo iby'umuco bari babigarukanye byose n'ibisabo n'ibiki mu maso ubona bakonjaraye nahise mbura imbaraga ndamanuka nicara hasi nabo bahise bicara twari muri saro nibwo nabajije bigenze bite atubwiye buri kimwe cyose mushiki wanjye Aline yararize cyane yararize mama nawe disi yararize umwana wanjye barimo uramwanga gukwera ubukene koko ubukene mwana wa gukena ntago ari ingeso sibyo si n'ubumuga batubwiye buri kintu cyose nyina wa Fifi yavuze mama yahise avuga mwana wa Fifi tegura ugende utaza guhura n'ibintu bari batuburiye wa mugani tukaza kuvuga ngo iyo tubimenya aba yaragiye Fifi yararize cyane Fayima ararira cyane Fifi ararira cyane aravuga ngo nubwo agiye kugenda ngo ariko ngaringinga nyina ngo aramushukashuka ngo mama we barahuza ngo azemera ashakane na Rufa narikirije ndamubwira se ngiye kugutwarira kuri moto aravuga ngo ntago nagenda ubu nzagenda ejo nanjye ndikirisa wa mugani we ndamusubiza mu gicuku kubera iki ubwo rero ibyishimo wapi Rufa aragira ati ariko ubukene wabona ubuvamo ariko ni bubi umunsi wakurikiwe namurije moto ndamujyana iwabo nsanga nyina ari hanze arimo mu tuntu tw'udusuku two mu majaride yaho akitubona gusa ibyo yararimo yabishyise bishyira ku ruhande atangira gutukana wambwe wa mukene wa mutindi we urahangara umwana wanjye ukamutera inda inzu izi nzu za musaza wanjye rero ushaka kugeza ibyo zibamo gutishyura ikodi ibyo ubuntu bitera ubwenge buke wambwa we bakumenyereje kukorera biriya bimama bikuruta ubwo watemi rero biriya bintu bazanye ngo nibyahe ngo nibyumuco nibyo bashaka ngo bansigire no batware umwana wanjye ariko mwarakenyeye igisabo ni ntuza mbaho umwana wanjye niba ruririmo udufaranga tudafatika umwana wanjye se no kugura 150,200 nta makuru ufite ahubwo ituva hano ahubwo vuba uhita unakuramo ibintu byawe mo hano icyambere Rufa aragira ati numvishe ndi umuntu wa feki nigaye amarira aramanuka ubwo rero Fifi yararimo kurira itabwira mama ese mama Rufa yagukoshereje iki mama ngiye ko mukunda yagutwaye iki ari nge nzabana nawe ni wowe gisi nzabasha kubaho ntafite Rufa ngiye azanshaka ibyo uvuga byose vuga koko ko rubaye kawe amgakazi we ndavuga ukavuga ubukene urabuzi wowe urashaka gupfira mu bukene kubera guhitamo nabi umugabo w'imbwa umugabo uwo mugabo uramuzi wari we niyo babuzi umugabo ni Philibert uraho mukire muri hano umutindi uriya yakwemereye inzu akwemerera imodoka akwemerera ubuzima bwiza nihambira kuri uyu mukene ngo azaguhiki iyo kari imyaka ariko kubeshya ejo n'ejo bundi ko wabona ko wari urimo gukina mu bikomeye inda se niwe mukobwa wa mbere waba uyikuyemo mana yanjye hitangira amazu yakuriye ukuboko ku mukobwa yatangira kumukurubana Fifi yararize cyane arimo kurira amagara ngo mufashe ahambwira ngo arankunda cyane ngo Rufa ngo ukunda kubi Rufa aragira ati Fifi bamwinjije mu nzu nanjye ndabakurikira njya kwinginga nyina nyagasani bwira nyina ngo ntamubabaze ndetse abasaba ngo nibakuremo inda ye akoze iki nyina ko yinyabije akazana amazi y'urukoko bogesheje amasahani bakayamenaho byarangiriye aho bahise bahamagara kuri polisi barahageze barambwira ngo nimuke vuba vuba ndetse mu gihe polisi itarahagera bamudugudu uramwira ngo umwana wawe ndamutenda uzi ibyo uri gukina nabyo ubwo ni nabwo narimenye rero ko inzu ari iya mwene wabo atari n'iya nyina ariko nyina arakubara cyane n'umucuruzi kashi byarambabaje cyane rero ubwo runi nawe yari yazamutse ageze Musanze ndamuhamagara mpamagara mucuti wanjye Clement urw'iwacu nawe arambwira ngo nshaka imodoka yose
ipakira ibintu ngarayishyura nacyo. Nibwo ibyo byose rero byakurikiyeho iminsi ibiri yari icumye nkahamagara Fifi Fayima telefoni ye nticemo. Nibwo nagiye masanga umukobwa wari uhari w'umukozi wabazanye arambwira ngo Fifi yahuye n'ikibazo ngo ejo inda ye yavuyemo ngo bamujyanye kwa muganga. Siravuga ngo arimo aritegura ngo ubu barimo aramutegura kumujyana i Kigali ngo azajya kwa Philibert umugabo ngo ugiye kumushaka. Arufu aragira ati nicaye hasi numva ndananiwe mu mutwe. Wa mukobwa arambwira ngo ihangane muvandimwe ngo bibaye ngombwa ko mbikubwira ngo kuko ari kuzabimenya nyuma bikakubaza ngo babara ubungubu bizashira. Imwe kugira ngo nkamazi birashira nyine ariko si nk'ibi byo biba byorohereye. Nibwo nasabye nimero ya mama wa Fifi. Ni nabwo nasabye nimero ya mukuru wa Fifi. Uwo mukobwa yampaye izo nimero atanashishije inganishi kuko yarabizwe nkorana na Fifi. Nimero nazaranditse na nuriye moto nagombaga gusubira Kibuye kukazaho nkorera nyine. Aho Bofre umugabo wa mushicyongera titse nyine yansabye akazi mu Bashinwa. Naho isemo magara mabukwe ntangira kumwinginga ndira ngo wambare koko ntutuma ashaka undi mugabo ko mukunda nzamufata nese. Icyo nakarabye n'ikisuriti bitutsi nyina yanyogeje ibitutsi byo mu myambaro. Baranankubye nahamagaye n'umuvandimwe mukuru yaranyitabye se ko yankupaga mukuru wa Fifi. Narabekeye nese nibuka ko nimero za nyiri inzu zifite uwo mwene wabo nyiramasu. Si musaza wa nyina si ndavuga reka mpamagare. Uwo mupapa yigeze yitaba se nimero zanjye inshuro nka 20 zingahe nahamagaye. Ama message nkayohereza bakanga kunsubiza. Arufuragira ati naravangiwe n'akazi karananiye. Nibwo rero Bofre wanjye wansabiye ako kazi yansabiye uruhushya n'umwenjeniyeri wa supervision baramwubaha abo Bashinwa. Nibwo nagombaga kugaruka rero nkabanje kuruhuka mu Bugesera. Nasanze mama mushiki wanjye Arine bamujyomba na mushiki wanjye mukuru Titia naramusanze. Baranyihanganishije cyane bande mu mutima bansubiza mu mutima barambwira ngo ikitari cyo n'ikibari cyangwa ubwo nta mugisha wawe wari uhari ngo Imana hari igihe ibyigizeho hakiri kare. Barambwira ngo ikintu kikuvire mu buzima ntacyo kigutwaye urakireka kikagenda. Barambwira ngo twe turagukunda turabavandimwe bawe ngo uzabona undi mukobwa. Ndetse umucuti wanjye Krema yansubizaga mu mutima numvishe ari ibintu bingariye mu mutima buryo uri mu bibazo abantu ngo bakakuba hafi arafara tubwira ati burya birafasha. Nibyo nari narakunze cyane Fifi ku kibuga cy'umubaji ubukubaganyi bwe kunyubaha twaca ahantu bano akavuga ngo uriya mukobwa ni mwiza cyane ntagucike. Ariko narababekeneye ndakurira. Arafaragira ati none baramuntwaye mu kanya nk'ako guhumbya agomba gukurikira iki se akazi n'imikorere ntangira kuba bize cyane mu kazi. Twibuke ko na moto yanyinjirizaga amafaranga bakamverisa nari sharua mu bimodoka by'abashinwa ndetse mabujeveline nawe namwoherezaga ku mafaranga kansaba nkamwoherereza. Naravuze se wakongera nkagaba ibitero by'urukundo kwa Mabujeveline kugira ngo njye nibonera no kubijyanye n'iby'urukundo sinkomeze kwigunga cyane ntazasara. Ariko nabitekerezo nkabona Eveline nawe arambeshya cyane nta kuri ambwiza ukuri yetse akanyereka kadashaka ko duhura nambwira ngo nzazi duhure akankwepa. Naravuze ngo ariko ubundi ibi ni ibiki fresh ntaribi. Ubwenge bwanjye rero bwagiye hese mu gushakisha cash nayashatse nk'uwo yataye inshuti n'izamatwi. Arafara tubwira hari umwe mu bashoferi wari hafi yanjye cyane watwaraga ibi byaho by'Abashinwa. Ubwo ibimodoka byewe abashoferi baramverisaga bakaza bakankora mu ntoki bakiba esansi izindi bakazinsigira uwo mushoferi akazipakira muri hoho kugurisha na mazutu akagenda akagurisha akanzanisha ibyuma ibiki byose byaba byasigaye ibikeneye by'amaboro amasima tukarangura. Unisingura n'ikibanza ahubwo Kibuye mu mujyi ndetse n'inzu nk'uko umushuti wanjye Kirema yangiriye inama natangiye kuyubaka. Rero arufu aragira ati abashiri ntabwo nari nkibakeneye bo kunesha umutwe igihe numvaga byandengereye naraguraga ku kiro. Nyagasane mujye mwitonda abasore inama zose kuri interineti nuko azikurikize yushyira mu bwenge bwawe. Aha ariko bibaho akariho karavugwa kuko niwa utumvisha ibintu ngo bimenye ntiwamenya n'isomo. Nanone abacimanza bavuga ngo wavuze ibivuze ibi kibanze umenye ko habaho n'amasomo. Amasomo y'ikigerero ubumenye ibintu uko bikorwa ukamenya kubyirinda. Ntabwo ari nka kwa kundi umuntu yazaga agashushanya computer ku kibaho ngo dore ngo iyi ni CPU ngo iyi ni ibiki n'ibiki ngo iyi ni screen birutwa no kuba uyireba gutya ngiyi si byo se. Arufu aragira ati naragendaga nkirinda nkakoresha protection nkirinda narangiza nkacaho ntabyo kumenyerana nabo. Nyuma y'umwaka mu Bugesera niri mujuje inzu ziza ibyumba bibiri salo igikoni na gastoke toilette irimo mu gipango nyine nubatse n'indi nzu i Kigali y'ibyumba bine harimo n'icy'abashyitsi na saramanje n'ibiki na courtire. Mushicyonge niyo hagaragaraga ibyo bikorwa byanjye Arine amwohereza amafaranga arimaze kongeraho izindi moto ebyiri zikamverisa. Hari undi munsi twakoze diro
ndetse nari navuganye n'umushoferi tuvuga ko iyo rero diro ya nyuma dukinanye twari twibye mazutu nyinshi cyane nk'ibisanzwe amajerekani twapakiye muri yohoho inyuma abantu bari baramaze kutwiga ahubwo umuco utongera ntumye ngo ngikuzana muzane ya kaya n'igihe inywera arananiye barimo arasinzira mu gihe yari asigaye bari gupakira rero amajerekani y'amamazutu bagiye bavidura muri ibyo bimodoka bikora umuhanda abashinwa bahise bamugwaho uwo mushoferi yahise anyandikira mesaje arambwira ngo ntugaruke hano sinari nzi ibyo mbere mesaje sinayitaho ntangira kugenda nasanze abashinwa barimo kumaza ibibazo ngo ari baba too much ubwo baramazaga nyine ngo rero kumwe nande avuga ngo ninde mufatanya kwiba aravuga ngo ngiye ngo mbikora njyenyine aramukaramye bashaka no kumukubita ingetiri aravuga ngo wapi ngo ngiye ngo mbikora njyenyine nari nikinze ku ruhande byose ndi kubireba bamubwira ngo ari baba too much ngo arahora too much arofa aratubwira njyewe rero disi umushoferi ni agahinda baramubwira ngo abahereze imfunguzo z'imodoka yabo yatwaraga hoho ariko amenyeranye n'abashinzwe gukorana nabo azi uburyo bitwaramo abahereza imfunguzo baramubwira ngo yurire mu modoka imodoka baramwuriza bamujyana kuri ofisi yabo nari mfite impungenge mvuga ngo uyu bamujyanye kuri polisi nta kabuza nagumye nikinze aho ngaho byanshanze nibwo nagiye kubona mbona wa mucuti wanjye umushoferi aramuhamagaye kuri fone umwe bari bajyanye barambwira ngo duhurire ruguru duhurira ahantu ku kabari hafi y'ikivu nyine muri kibuye arambwira ngo njye banyirukanye akazi arambwira ngo ariko ntabwo nigeze nkuvuga ndamaze se kubera icyo utamvuze arambwira ngo wowe mani ubuzima bwawe ndabuzi ngende umushoferi ufite perimi yanjye nzajya gushakisha ahandi nzakorana n'abashinwa ndabaza bahoranye nabigihe arambwira ngo wowe komeza uhige namaze no kuvugana n'abajama bari baramugiye ubundi nkora ibindi muri gushaka n'akandi kazi wowe uracyari mu guhiga peti ngende namaze gufatisha ndabona nkorera abashinwa bampemba make ukagira ngo burya bakora amashinwa benshi ngo baba bashaka mu marupupu ngo bariba cyane nyine aba bashoferi babo bavidura imodoka neza bakayicurika ujya aho ngeze ahangaha ko amaze kugira ibipangu bingahe wowe peti uracyari hasi wowe amaze se ntibigezeho kugera kuri polisi aravuga ngo wowe ngo bankase amafaranga yanjye ahubwo aba niko dukorana nabo ngo bakuduhemba ko ngo batubishye ko baduhemba natwe tukababishya ko tubakorera nawe ujye unyumvire imana ijye idutabara hanze haba hari ibintu byinshi nyine buri wese ku gahigo ke wa mugani ngo agahinda ke nk'uko kamenywa n'inkike ya toremu rya diro twakinnye ejo ntabwo baranyoherereza yanjye kandi urabizi ko ibyo twari twapakiye ibintu byinshi hari harimo nka miliyoni aravuga ngo nkigira ikigali igihe wawe ndahitanye ntanda akanyenyeri kuri konti yawe ngo ari ribi ntabwira ngo twabanye neza umusa twabanye neza kabisa yaragiye apakira ibintu bye mpitamo amagara umwe mu bamotari banjye bantwarira moto araza aramupakira umunsi wakurikiyeho anyoheje amafaranga yanjye arambwira ngo bagiye kuri imodoka agiye gukorana n'abandi bashinwa ubu bakanga ama etaje ubwo rero inzu yanjye y'i Kigali nata umunsi weekend yakurikiyeho nagomba kujya kugura ibintu nkashyiramo imbere nashakaga kugira ngo ngire inzu yanjye i Kigali kuko inzu yo mu Bugesera mushiki wanjye umurikira ari nini uyibamo afite sheri we rero nawe ngakorera hirya ngo rero yibera muri iyo nzu ndetse aranatwite ngo barateganya kuzakora ubukwe ubwo muri izo moto zanjye eshatu ya moto ya mbere nayifashe neza cyane narayifashe nsigaye nyigendaho izindi zirimo zirakubara ariko numva icyaka kiranyishe ndavuga ngo reka njye kwishakira ukuntu nakinywera byeri numvaga mu muhogo ndimo kugurumana naricaye abo baranabyina ni ahantu heza cyane ntangira kwinywera kamwe ariko navuga ngo ndaturanyemo umukobwa umwe kuri ayo matara yo mu kabyiniro nari nafashe irogi njye kwimarira ibibazo murarane arafa aratubwira nahagurukanye ibyeri yanjye ngenda ngiye kwegera umwe uri kubyina ngo mpagare inyuma nanjye ntangire nibyinisha inyuma ye mugire icyo mubwira mu gutwi mbwira uri redi se cyangwa uri tayari nagiye guhinda kwikanga numva ku rutugu rwanjye umuntu akubiseho mpindukiye umuntu ari inyuma yanjye narikanze ese wowe ntabwo uri arufa si wowe arufa ra mpindukiye umuntu wavugaga kubera umuziki ururimo yavugiraga mu ijwi ryo hejuru naramurebye mana yanjye narikanze arufa aragira ati yaririnda ati nyagasani wa wundi wari sheri wa bosi wanjye hamwe bacukuraga amabuye y'agaciro n'uwo nguwo niwe wari uhagaze inyuma ye nyagasani umwatumye nkubitwa ye bakansiga muri wa mwobo wa musaza akajya kuntwara kunyundura nkagaruka nambaye imyenda ya muzehe arufa aragira ati nari ngiye kwiruka mbuzaho ndigitira bitewe n'ubwoba nagize nibutse bose w'ibyo yankoreye niba utarabyumvise uzabyumve mu bice bibanza yarambwiye ese reka nkubaze arufa waranyibagiwe icya mbere nagomba kureba ese uyu muntu ari wenyine cyangwa ni akamunani ni gatumwa nagomba kumwe akandambwira reka reka nyumva neza igihe wowe ntabwo nkusi urambabarire wanyitiranije igihe ntabwo ndarufa erega muto byumva gutyo aragira ati ayiwe rinda noneho yabaye mwiza cyane kurusha n'aba bakobwa bose babandi bose nakubwiraga bya bizungerezi twagiye duhura yewe nta n'ahuriye nabo arambwira ngo arakubafaruye ku buginga ngo uri umushenzi cyangwa uri muri gira ngo ntabwo urarufa rero nibyo uyu nguyu rinda yari kumwe n'undi mukobwa umwe ni precious ahita avuga ariko rinda uzi ko wagiye ukamubyara neza ufite fotokopiyeze mu nda uzi ko ariwe neza neza uzi ko ameze nka junior mbega umuhungu wawe ukuntu asa na se imvugo
ati barasa fotokopi aturetse gusikureri tumwana yafashe inzobe yawe tariki ibindi byose ni semusamusa aitaba ngo niwe uri kubeshya uri muri muri bibeshya u precious nuko yavuze niba uri guhakana katari wowe u precious ni wari wafashe ijambo umushuti wa Linda Linda itavuga kishanga by'abagabo urabizi umuntu narizinda ye iyo mwana we n'umwana we none turohoye mari hakana ngo siwe imyaka inirarenze hafi 5 we mari gira ngo ntaganze nibwo urinde rero yahise nyigera afata umufuka wanjye kuramo telefone yanjye jyewe arufuragira ati singira umushyira mu password muri telefone yanjye yese yandikamo nimero ye ari bipa arangije arakupa ahita avuga pressure twigendere ndamona mbo ndimo kubinda agiye gufata wende wari butahane simbizi ibyarimo Linda isacaho yari yambaye agakanzu kagufi cyane afita maguru meza kubi ariko akagira amatako amatahi n'inyuma mbega bimwe bitanwa ni imizigo arufuragira ati ubwo nibwo burwayi bwanjye bwa mbere uziko nibagiwe na Linda n'ukuntu wabikurikirana n'iki n'iki naramuri ibyo numva ndamwifuje cyane mu gihe nkiri kumwibuka nahise nibuka na wa mugabo ibintu yankosi murabyibuka ubugome bubi cyane niba utarabyumvise utangira igice cya mbere urahuramo na byinshi nabyo ni navuga ngo ngiye gushaka uwo najya ngo tubikurikirane byihuta dekreka byese bimvamo nahise nsuka hanze ngeze hanze telefone yanjye irahamagara yari nimero ya mushiki wanjye Aline ndibaze n'iki kibaye muri iri joro mukagira imana nahise nitaba Aline yahita mbwira ngo sakrema ararwaye cyane ngo barimo barantumizaho ngo ngeyo ararembye ararwaye cyane none se sakrema kuremba cyane nijye bahamagara kubera iki umuzida arameze nabi ngira vuba ejo mu gitondo zahazindukire birakureba none se arwariye sakrema muzidari yiwe mu rugo mu gipango ndikiriza ndavuga ngo yengo saho narabitekereje nibwo nahamagaye Kerema yiga ibyo bwa architecture ni umwarchitecte arimo arasoza ngo biravuna cyane ari umwaka wa nyuma narambanje ndamwihanganisha arambwira nawe ngo ari mu nzira arimo aragenda ndamubwira rero nugira ahantu runaka uze kumbwira arikiriza nagomba kumwaye n'iki muri iryo joro nibwo twahure umuhita mushyira kuri moto turagenda no mu Bugesera tuhageze igihe nagiye iwacu kwa Mary nawe agiye iwabo mu gitondo ngiye kwa muzidari rero si wa Kerema sinarinzi iyo bivana iyo bijyana impamvu bampamagaye mpageze nsanga Kerema arimo arambika muzehe avuye ku mwoso aramufashije turamwambika tumuhaye n'igikoma umudamu nyina wa Kerema amaze imyaka ine yigendeye ndetse afite na mushiki umwe ngo wiga mu wakangahe secondaire muzehe rero yari yarashatse akandi gakobwa gato gato nako kara kuko muzedari yari afite amafaranga menshi muzedari ahita avuga arufa ndaguhamagaye ngo utumijeho hari ikintu ngomba gusiga nkubwiye cya mbere byo ngiye kukubwira rufa urambabarira urambabara kuko birakomeye cyane mana yanjye reka dore mu gice kizakurikiraho kizaba ari igice cya 5 umwuri yacu nziza niba ushaka tuzayisorezaho cyangwa tuzabigira 6 nakubwira inkuru zitarinde ni cyane ariko zifite ibice birebire nkuko mwabidusabye iki gice se nticyavamo ibice 3 cyangwa 4 by'ahandi ariko mba nabakubiye nyine kugira ngo mugubwe neza kweri ukomeze wawe rero nzi ko kugira uwumva inkuru ubura inshuti yakadasoka ngende Kerema washitse akadasohoka nyine nawe mu gice kizakurikira udufilime nkwibutsa ko ugomba gushyiraho comment kugaritswe tuzamura channel ugashyiraho na like kana tureba cyangwa ukadupringa tugakina bituma badugeza no kubandi cyane gakura mu rwego rwo kutuzacika intege kuko ibyo tugufitiye ni byinshi ahubwo nuko bitabashije kugera kuri benshi ariko nibyo tuba turwana nabyo nyine niyo nkunga yawe nkuko natwe tukuba hafi tupingu twumva inkuru bitubishyira ku mutima nizere ko uri kugenda ukuramo byinshi rero inkuru ifata nyine nk'inyigisho kandi nko kugira ngo byiza naho mu gishyitsi.